Presents. Ucyumva ari siniya, dutangiye muri Istanbul kuko twatangiye agahinde k'umwaka. Ubu ngubu mumenye ngo amafaranga yanyu agiye kungukira hano, kuko ari nyakubahwa mu gahinde nk'aka. Afatamo nambaye karuvati yanjye nateye n'agapasi. Hari umukobwa muto wagendaga, ni muri Istanbul. Umukobwa muto ukagenda, tugarike kuri polisi ya Istanbul. Umva, abangaba nibo banyabyaha bakekwa ka telefone. Hari abanyabyaha bakekwa muri Istanbul. Allo, afande yitaba ka telefone. Ati bano bantu babiri mubona kuri televiziyo nibo bari inyuma y'ubwicanyi bwabaye muri Aringonia. Aringonia ni akandi gace kari muri hehe? Muri Afghanistan. Ubabona arahabwa 50,000 by'amanyapakistani. Hari abantu babiri bari nibo bari guhigwa kuri televiziyo. Murabona abantu batatu, uriya wambaye shariya akansuzima mwitegereze neza. Uyu wambaye shariya ni umunyamakuru uri kuvuga amakuru. Abari guhigwa ni uyu musore n'umukobwa, bano babigiye imbere cyane ngo babisha abantu muri Aringonia ni muri Pakistan. Ubabona uhamagara 112 tayari. Umukobwa ari muri Pakistan, umwe mu bisha abantu yese yipfuka ku maso muri Istanbul nako nihari yipfutse ku maso. Kumbe hari abandi baje hafi naho umukobwa ari, yameze nk'aho ari kuri sitasiyo za gari ya moshi cyangwa se ahandi hantu hahurira abantu benshi, ni muri Istanbul. Umukobwa umwe ushinzwe ubwicanyi mubonye hano hantu, ariko atangiye kwiyoberanya. Dore nguyu arashinzwe ubwicanyi, ari kumwe n'undi musore ngo bishe abantu. Reka turore ese koko aba bantu bishwe, ubundi abishwe ni bande? Kuki bishwe? Niyo mpamvu si niyo mpari mwicara mukaryoherwa. Aka kiswe action ni agahinde. Umukobwa ageze imbere abona abamuhiga, bagabo babona amasura yabo ukabona ko batagenzwa na kamwe. Ufite isura nziza ni ntabyera. Kwanza kanuri karuma wagasanga kwa DJ Sam. Tayari umukobwa ageze n'imbere abagabo baje. Tugende ve tujyane. Umukobwa baramushimuta, bashimusa umukobwa yinjira mu modoka indani. Tayari umukobwa arashimuta. Bamuvanye ahahuriye abantu benshi bamuzana mbari ya mbari. Ni umukobwa muto kore ya kore, hahandi umwana arira nyina ntiyumve, hamwe bagusoroma amagara wanahuruza ntihagire n'ukumva. Abantu bazanye umukobwa ni agahinde kiswe action siniya nyakubahwa. Ni twa tuntu twanjye bamaze kubimenyera. Samu ndabeshya, bamaze kubimenyera. Sinanafashemo na kibobo ntagakiburana. Tayari kibobo muveho kwanza, uzi ko yarimo arazima nka buji. Bamuzanye hano. Yego boss, umukobwa twamubonye kubi cyayi kiri kuri telefone kivuga ngo umukobwa bamubonye, ngo umukobwa araje abafashe ngo babonereho n'umusore. Ni abantu babiri bishe ngo abantu, umukobwa ari kumwe n'undi musore. Sasa bafashe umukobwa ngo umukobwa kwa bamufashe ngo umusore araza kwizana. Turore சொல்லு mbwira ari hehe? இவ்ளோ பேர் இருக்காங்களா? Mwafashe benshi kandi ufite n'abasore benshi, mubwira bagende bamushaka urushyi. உனக்கு ரெண்டு option. Wa gikobwa we ndaguha amahitamo abiri, muhamagara aze hano இல்ல cyangwa tukwije tugende tunamwishakire nawe. இதெல்லாம் அவன் வர வரைக்கும் தான். Yewe rega nta mpamvu yo kwirushya ujya kumushaka kuko ari hano. Action தான். Ari hano yaje mu gikorwa, kandi ahagera haraba hari ibikorwa gusa, nta magambo araza kuba yahawe. Umva power என்னன்னு உனக்கு twe twabipanze ngo tugufate aze kuza yizanye, byari imipango yacu. என்னது Mwabipanze? பிடிக்க நீ Yewe muri abaswa அவன்கிட்ட மாட்டினது. Nitwe twabipanze, ahubwo nanjye nizanye mu gatego kandi kugira ngo mumfate ku bushake, kugira ngo amenye ahantu mwese muherereye abafatira icyarimwe. Filime iraha kuba umukobwa nawe kwifatisha ngo byari imipango kugira ngo uwo musore bino bigaba bifatire rimwe ahantu biherereye nawe abyiteho. தேடி 6000 kilometre Yagenze ibirometero birenga 6000 agira ngo amenye ukuri. வந்தவன் உன்னை தேடி None murumva Madana. kugenda igice cy'ikirometero aza hano kumfata namwe kubica byaba ari ikibazo. Ngo uwo yanahageze umwana avayo amwita Charlie yakinnye Yogiya mumuzi nka Afande Karina. Muri ayo Yogiya murayizi nayifashemo mumuzi nka Afande Karina. Tayari ni muri Istanbul, ni muri Istanbul. N'umukobwa n'indwanyi agahinde kiswe action tumuzi nka Afande Karina, tumuzi nka Afande Karina muri Ayogiya. Bakazi barakazi batakazi mwihangane. Tayari abigiraga amaja batangira gucaho, tubabone sheri. Umukobwa nawe ararwana nk'abagabo turapfuye, ni agahinde cyuma mwitama ijigo rya Saxena bararimena. Tayari kiswe action tumuzi nka Afande Karina mukitwa Yogiya. Abakazi murakazi batakazi mwihangane. Tayari yakinnye. Babyifashemo utakaza ugashaka ukarebe ariko babitangiraho. Uno musore n'uyu mukobwa dutangiye ku makuru bavuga ngo bishe abantu. Kuki bishe abantu? Si ibyo gusa, baje no kwica abandi, ni abicanyi cyangwa ayari sasu. Mwana arazibukiye, sindamenya niba uno musore n'umukobwa ari abicanyi, ntabwo impamvu ndayimenya. Ni agahinde kiswe Action, ntabwo turagera no kuryahiswemo, turacyari mu ncamake. Umukobwa byari byamufashe, umukobwa nawe ni mubi. Umwana tayari, shut up. Umusore muto tumuzi nka Afande Karina muri Ayogiya. Tayari, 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 ni agahinde kiswe Action. Muve ku za Kibobo, muve ku za Kibobo, nabazaniye kiswe Action. Tayari umukobwa nawe yakurikiye shefu, ibigabo byari byamushimuse, sinzi barapfa iki. Imva n'imvano ni iyihe? Imva n'imvano ni iyihe? Gusa nafashemo, murabizi, amayobera ni gapfa kuba ari nyakubahwa siniya nimanukiye, amayobera ni nayo. Mwe mwicare hamwe ya mwana, ni muri Istanbul, ni muri Istanbul, ni agahinde. Ntabwo birarangira, ntabwo birarangira. Tayari ibigabo biracaho, umwana yaje, ni muri Istanbul kumwe n'umukobwa. Umukobwa nawe ni indwanyikazi, yari yifatije kugira ngo babakusanyirize hamwe babafatire icyarimwe. Tayari Kiranjibu yagukiniye Ayogiya, tumuzi nka Afande Karina. Tayari, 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 ni muri Istanbul, ni muri Istanbul, ni muri Istanbul niho duherereye. Katore kumi mwana ntakeneye ngo kubafatira icyarimwe, abamuhigaga batangira guhunga. Ariko tayari umugozi akinaganika, arawukandagira, tayari arakiniga. Shefu wabo aracacaho inosho, inosho y'umutwe. Umukobwa bamushyiramo. Tayari umwana akaramira akamoto hano. Ni agahinde kiswe Action. Action kubita utabarira, nakumwaka, nakumwaka, murabizi sinanifatiyemo amayobera nayo abegamba mu gahinde nkaka. Action siniya group, nyakubahwa nyiri farashi, nubwo Kibobo yayibye ariko yacyari nyirayo, izanafatwa ejo bundi. Tayari, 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 muri Istanbul icyapa kiriyahura, nawe sigara nyangara gaturajyayo, kiriyahura. Tayari, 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 ni agahinde kiswe Action. Umwana kikashyiramo ikigabo, ni muri Istanbul. Tayari iki ngiki bagikubita umutego wa moto, kigusha buconco. Basi kiswe Action, action bakizana indani, baragishimuse. Uwari washimuse niwe ushimuswe. Tayari sinzi barapfa iki. Tangiye ku makuru bavuga ngo bishe abantu, umukobwa n'umusore ngo n'abicanyi babishe cyangwa bamuzanye mbari ya mbari mu manga, hejuru, hejuru y'umusozi, hasi ni ku manga. Tayari bamuvanayo nyagukiniye. பின்னாடி யார் இருக்கா இது? Ukorera nde? Ninde uri inyuma ya byose? Bivuze ngo ibintu bari gupfa bifite imva n'imvano. Yamaye ati: "Ninde uri inyuma ya byose? Mukorera nde?" செத்துருவேன். Nutambwira uri umupfu. சொல்லு. Mbwira. இல்லைன்னா நான் செத்துருவேன். Ninakubwira uranyica. சொன்னா Ninkubwira nabwo abankorera baraza kunyica. Sasa ni ikibazo n'umugabo uzi ngo ari hagati y'abanzi nk'ururimi. நீ செத்துருவே. Nkubwira nabwo ndapfa. Sanga reka nkwice, nkwicira hano. Ahita amushyiramo. Dore ryahiswemo, araryandika mu giterugo, mu gitamiri, mu cyongereza, Action. Tayari barakwereka ngo bagushubije inyuma ngo ibyumweru bikeya mbere y'uko uriya musore ajya muri Istanbul kwica uriya bariya bantu. Uriya musore ubundi ni umuhinde, hano bakuzanye mu Buhinde. Ibyumweru bikeya, ntibakubwiye umubare wabyo, ngo ni few weeks, ibyumweru bikeya bishize. Hano hari abaje mugenzi kwa chief minister wo muri leta ya Tamiri. Murabizi mu Buhinde hariyo leta nyinshi. சரவணனோட friend Deepak நான் இங்க வரல. Yewe Dipika, kuki uri hakuno wicaye hanze nawe nk'abandi bantu? Yes, man, Rero ubwo ndi inshuti y'umwana wa minisitiri, ariko ngomba gutonda umurongo nk'abandi. Oya Dipika, ngwino hano. Hari umugabo bita Dipika yari yatonze umurongo nk'abandi. Yumva abantu baje kwa minisitiri kwaka serivisi ni benshi, yari yatonze umurongo ni Dipika. Undi aramubwira ati nta mpamvu yo gutonda umurongo w'uri umuntu wacu, ngwino. நீங்க deputy சிஎம்னு நீங்க போய் உங்க பையனுக்கு Ariko sivanga ugiye kuba chief minister, ugiye kuba minisitiri w'intebe wa leta ya Tamil, none uracyafunga rasi z'umwana wawe. Shoelace எல்லாம் Ko mbona umugabo agiye kuba minisitiri w'intebe vuba aha ngaha. கட்டி விட்டுட்டு இருக்கீங்க. நான் homework எல்லாம் தப்பு தப்பு Papa, homework yanjye narayitsinzwe ubu ejo bundi arimo arankubita. Ni akana k'umusore ngo ugiye kuba minisitiri w'umugabo. Adipika bite? Bye bye. Papa, urabeho. Akana kajya ku ishuri. அவன் solar ப்ராஜெக்ட okay பண்ணிட்டாரு. இன்னைக்கு கையெழுத்து ஆயிடும். Yewe, mfite umushinga mu by'ukuri ndagira ngo untere inkunga. Aslan. Kumba mugabo Dipika Nda. yaje kureba uyu musore ugiye kuba minisitiri. Uno musore ugiye kuba minisitiri ngo aragira ngo uno mugabo amutere inkunga. ஃப்ரெண்ட்ஷிப்காக நான் கேட்டதும் இந்த Nkeneye mungurize nka biliyoni 40, biliyoni 40 z'amarupi 4000 கோடி ரூபாய் kugira ngo umushinga ucemo. கொடுத்துருக்கீங்க. Ah, muvandimwe, urabizi nubwo turi inshuti twakoranye, biliyoni 40 ni amafaranga menshi. Sasa uno mugabo Dipika aragira ngo uyu nguyu ugiye kuba minisitiri ajye muri leta amwakire inguzanyo ya biliyoni 40. கேட்டதில்ல, அவரும் செஞ்சதில்ல. உனக்காகத்தான் Nabigufashamo nta kibazo, cyangwa nuko wowe ukora umushinga wawe neza ntuhombye amafaranga ya leta. அண்ணே. Nta kibazo. Iriya nakara. Isoko ndarifite Niba- ry'uwo mushinga. அதெல்லாம் சரிடா, இதெல்லாம் Ni ukuzana imbaraga z'amashanyarazi zivuye ku zuba. வழியை பாரு. Okay. Ifite abakiriya bazitabira gukoresha izo mbaragara z'amashanyarazi. பாப்பா. No. உன் ஃபைல்ல தான் இப்ப கையெழுத்து போட்டு Ah, murakaza neza. ஒரு முதல்வரா Ah, gusinya amadokima nsigaye rwose nanasinya nabi, ndashaje. சொல்றீங்க? அவன் உங்கள்ட்ட Uncle. சொல்லலையா? இல்லையே. வர்ற தேர்தல்ல Ah, Saravanan. ndetse mugenzi wako nino Na. minisitiri uriho, ஒதுங்கிடலாம்னு நினைச்சு minisitiri uyoboye leta ya Tamil uyu munsi ni papa w'uyu musore. Nyine ubwo uvuze ngo uno musore ugiye kuba minisitiri vuba ngaha agiye gusimbura papa we, ni agahinde. எவ்வளவு காலத்துக்கு தான் நந்தி மாதிரி நாமளே வழிமுறை Abantu nkatwe bashaje rwose tuba tugomba kuvaho, abatuye nkamwe mukayobora namwe. உனக்கு அரசாங்கம் கொடுக்க Hakuno nino கடவுளுக்கு aha rwose muba mugomba kuyobora namwe kugira ngo amaraso makeya matoya ya gisore nayo agire icyo agaragaza. இல்ல, நம்ம மக்கள் சக்தி கழகமும் இந்திய தேசிய முற்போக்கு Aho buriya uzarebe muri leta zose hasigaye hayoboye abasore batoya cyangwa se abagabo batoya nyine bagifite akabaraga. Abasaza nyine basigaye batanga umwanya n'abasore batoya bakayobora. தேதி வரதா தேதி கொடுத்திருக்காரு. அப்படி Guptaji agiye kuzava i New Delhi தான் இருக்கு. aze kugira ngo tuze twakiyamamariza amatora papa. Uno mwana agiye gusimbura papa we ayobore leta ya Tamili. Tender. Aka gahinda n'ubwenge mwa bantu mwe, mwicare hamwe. Bagusubije inyuma ibyumweru bikeya mbere y'uko uriya musore tubonye ajya kwica abantu muri Istanbul. பிச்சை எடுக்கிறதுக்கு வெக்கப்படுறவன் திருடுவேன். இந்த ரெண்டையும் சேர்த்து Ati mwana wanjye, nta kibazo. Njya mwana. Kandi icyo nkeneye Okay. nuko wowe n'umwana wanjye muzakomeza mukaba inshuti. Are. Umwana wanjye n'ugiye kunsimbura Elam ba- akaba minisitiri, uncle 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 நான் akaba chief minister hano muri Tamili. நாங்க வேற ரெண்டையும் குழப்பாத. சரவணா நான் Yewe Saravana. In fact- Kumbe Saravana niwe ugiye kuba yaba minisitiri. Wana- Agiye gusimbura papa we. N'umugabo bamwita Saravana. AC போடுற வேலையாவது எனக்கு கூட. அந்த ஏசி வைக்கிறதுக்கு என்ன செலவாகுமோ அந்த பணத்தெல்லாம் வாங்கிட்டு அந்த வேலையை Ya, hakuno. சரி. Hello. Alo chiku, mwihangane byari imirimo. Alo Saravana yitabye telefone ngwiki. Saravana baramuhamagaye n'umwana wandi wa minisitiri gusa arinda kuba minisitiri nawe agasimbura papa we muri leta ya Tamili. Ni agahinda n'imindi kiswe action ndetse n'ak'ubwenge. Sundari C Estate Director Sundari C, nta kindi cyabaye, Saravana yakiriye telefone azana na papa we. Papa we ni minisitiri. Rehman. Yewe, ni njye Lieutenant General MG Rahman. சுபாஷோட chief. Umwana wawe wanyu Subashi urabara ko yitwa Dia. பண்ண ஆபரேஷன்ல Subashi ntabwo amerewe neza, ariko bamaze kumuhanduramo isasu. Subashi yarashwe. Wrist camp. Ubwo twari turi muri operasiyo iminsi mike ishize Success. turwanya ibyihebe, operasiyo yagenze neza, Subashi. ariko mu gutaha Subashi bamurashe isasu mu gituza. Kumbe hano hari umusore bita Subashi. Subashi ngo yararashwe. Nothing to பயப்படாதீங்கப்பா. Ariko araza kuba yava muri condition mbarimo, ntimugire ikibazo. Yewe we, mfashe urugendo, mfata indege nzakora kukureba. பின்ன எப்படி Bamuginga we, bino urabikwiye, hari uwaje. வந்து நினைச்சியா? Ntimuramuha. இதுல போறத பார்த்து குளிங்க. Bamuginga ari ukuntu wandwanyaga ngiye gukoresha ubukwe na mushiki wawe, reka bakurase ahubwo yewe. எனக்கு தான் சுபாஷ் மேல Umugabo wawe urabona ukuntu ari kureba Subashi, umusaza wacu, ubona yishimiye. Tumlache. Yewe, bahoze bigana banapingana erega. Muramu wanjye rwose agerageza uzanzamuke. நம்மள வச்சு சாமி கும்பிடுறேன். Uno muntu wakurashe mbonye namuha amafaranga, namuhemba. Ubundi wajyaga unyima ngo ngo usimbaye na mushiki wawe. Dore ukuntu kumbe byajyaga bigenda, impamvu uyu muramu we amwanga, mushiki wa Subashi uriya warashwe, ndetse niwe twatangiye yica abantu muri Istanbul. Umusore kumbe ni umusirikare w'umuhinde, yarwanyaga ubukwe bwa mushiki we ngo abane na kino kigabo, niyo mpamvu kimwanga. நீங்க சும்மா இருங்க நீ அக்கா. Ati rwose mushiki wanjye, ibana n'icyo kigabo kigira imico mibi, ifite imico nk'iya podogisi icyanya murya abana, ntubane nacyo. முட்டா பையனா நான் உனக்கு Ariko ni gute uvuga gutya? ஊர் ஊரா மேயல பாரி embassy. Mushiki wawe yarankunze. என்ன பாக்குறேன் தெரியுமா? Wowe uri umusirikare wa nta kigenda, njyewe ndi இப்ப எதுக்கு நீ சம்மதி? Ndi ambasada. உள்ள பாக்கல. Ndi ambasaderi w'Ubuhinde இல்ல பாத்தி. imahanga. Data si wankunze ukankundira n'ubwenge bwanjye ra. நீ சும்மா வா. ஏய், நீ தலையை கட்டி. Waceceka ariko ubukwe bujye mbere ku bukwe burangire. Oya we, wimwambika, wimwambika, wimushyiraho sindi. Oya we, oya. Ah. Ibyabaye, umuginga mwapita sindero yakuye amenyo muramu we, yamukuye amenyo ni agahinde. பாட்டியோட மல்லு கட்டுவா என்ன பல்லு கட்டு. Amagenga abundi umugabo n'umugore iyo babanye bamarana icyumweru bari mu cyumba bishimisha. None ngewe namaze icyumweru ndi mu bitaro shaho kwa muganga w'amenyo, shaho wanyweye amenyo. Okay doctor. Ayewe mureke umurwayi aruhuka. Mugenzi ni Subashi, ni umusirikare ngo yarashwe bava ku rugamba kurwanya ibyihebe. Subashi ko bakamurashe nta kindi cyabaye. Hari undi mukobwa wasigaye, ni umukobwa mutoya mwiza bye. பண்ணிட்டே மாமா. Ibi bintu, ibibazo urimo. உனக்காக முண்டக்கன்னியம்மன் கோவில்ல Buriya nawe ngusengera mvuga ngo uzaze uri muzima, none reba. எதுவும் ஆகாது. Ariko nta kibazo kukubaho. Subashi niwe tuzi nka Afande Karina muri Ayogiya, niwe twatangiye muri Istanbul yica abantu ari kumwe n'undi mukobwa, ariko umukobwa bari kumwe ntabwo ari uyu nguyu. உங்க அக்கா கல்யாணத்தை தடுத்து நிறுத்த Bwa mbere nkikubona wanga ko mushiki wawe abana ngo n'umugabo wa nta kigenda, nahise ngukunda. என் மனசு உங்ககிட்ட கொடு. Nahise ngukunda kuva icyo gihe. ஆனா அது நேர்ல சொல்ல முடியும். Wanga ko umusaza wanjye abana na mushiki wawe, ko mbona umukobwa avukana nande n'umugabo wa mushiki w'uyu Subashi barashe nyine. உன்னை பார்த்தாலே ஒரு பயம். Nkumva nifuza guhora nkubona. 3 மாசம் முன்னாடி உன் Nibuka bwa mbere nza mu cyumba cyawe, பொண்ணு ரூமுக்கு வந்து hari hashize iminsi mikeya wujuje isabukuru yawe y'amavuko. Propose பண்ணலாம்னு நினைச்சேன். Nagira ngo ngutungure nkubwire ko ngukunda. Umukobwa arimo arabwira umusore, umusore ari muri koma bamurashe. Nasanze usinziriye, தெரியாம nta kindi nakoze naragusomye. Mana naguhaye akabizi icyo gihe. ஒரு 3 வார்த்தை சொல்லி முத்தம் கொடுத்தேன். Vuga amagambo atatu, mvuga ko ngukunda, ariko wari usinziriye ntiwansubiza. ங்கிற 3 வார்த்தை சொல்லி Nongeye kongera ngusome mvuga ayo magambo atatu, nanone mvuge ko ngukunda nanone. Sasa umukobwa uri hano ni ba bakobwa nyine b'abanyamujyi bagezweho, arazana akabizo ye. Madamu, waretse umurwayi akarwara. ஒரு 2 second. Ye muganga, bari bagiye kunsoma bwa kabiri none uramvangiye. Tayari kumbe igisore cyabyumvaga ni kizima, bari bagiye kugisoma bwa kabiri ngo none ngo muganga arabavangiye. சுபாஷ் என்ன ரொம்ப Bivuze ngo cyari kinabizi ko na mbere bagisomye ni cya Subashi. அதனாலதான் நான் Yewe ni rwose Subashi nari namwemereye ngo tubakine ino mikino kugira ngo rwose abatungure ya surprise. 35 terror. Kumbe Subashi ntabwo yigeze araswa. Na mission Ubwo yari avuye kuri misiyo, misiyo yagenze neza. None- Ahubwo araza abeshya we n'afande ngo babeshye ngo bamurashe ngo ari muri koma, yagira ngo atungure iwabo nyine ni surprise. Okay. Bariya abantu bakora surprise ku buryo butandukanye, birayo ni surprise ye muri ubu buryo nyine. நாளும் உங்க அரசியல் அரசியல்னு வர மாட்டீங்க. Avanga tugiye kuzagenda gufata imidari. மட்டும் இல்ல. Niyo mpamvu nahisemo kubanza nkabatungura, nkabakorera kano kantu nyine. Papa nabatunguye, ni surprise. ஒரு நிமிஷத்துல உயிர் Ntuzongere gukinira mikino umusaza wanjye, habuze gato ngo turwaze imitima. எல்லாரும் என்ன பத்தி என்னென்ன ஃபீல் பண்றீங்கன்னு தெரிஞ்சுக்கிட்டேன். Aba wese navumbuye icyo antekereza. Umukobwa agira isoni. Nta mwana njye byari navugaga nyine ngo umuntu wakurashe mubonye namuhemba. Mwana njye nakinaga nyine, ntugire ikibazo. Uyu ni muramu we, nakinaga mwana, no kuba warankuye amenyo cyagiye ntareba mwana, narihanganye mwana. சு மச்சான். Subashi bamugenga nakuvumbuye, kumbe dore umukobwa do mana nanjye yamvumbuye kuri namusomye bwa mbere. Eh, umukobwa we nakuvumbuye. Ah, tugaruke muri Lahore muri Pakistan, Lahore aho mwajya muvuga n'icyarabu mwo kabaho mwe. Syed Ibrahim Malik போன்ற Icyo bita Said Ibrahim Maliki gituye hano muri Pakistani அளவில் நமது turakirambiwe, kigomba kuva mu gihugu cyacu. Tugomba kwerekana abayobozi cyangwa se abanyapolitiki bo muri Pakistani hari icyo bari kwiyama bita ngo ni Said Ibrahim Maliki, ni ikihebe gituye muri Pakistani. ஒரு வாரத்திற்குள் Said Ibrahim Maliki ahigwa na leta zose z'isi, polisi mpuzamahanga iramuhiga, Interpol. Bomba bari kwerekana utwana twazaga ni muri Pakistani, tuzana abayobozi bari kuvugira imishyikirano yabo biyama ikihebe bita Said Ibrahim Maliki gituye muri Pakistani. Agahinde hari akana kinjirana abayobozi bari kuvugira inama zabo mu mishyikirano, akana kinjirana urukapu, bya bikapu biti biranganjije uragiye wakana we murebe hariya do. Akana kinjira indani mu mishyikirano y'abayobozi, bari mu mishyikirano indani bavuga ku cyo bita Said Ibrahim Maliki. Akana karabinjiranye gafite bya bikapu biti biranganjije, akana karasa umusirikare ni muri Pakistan. Undi afata telefone hakuno, umwana azana igisasu, afite mugenzi we wasigaye hanze ufite telefone, agiye guturitsa igisasu akoresheje mobile phone. Tayari tayari, dore baraturitse abayobozi ba Pakistani, tayari barimo. Uriya mikebe bita Said Ibrahim Malik, abana bahise babaturitsa abiyahuzi. Ya mbere ni hakurino, turacyari muri Pakistan ahitwa Lahore, Lahore Pakistan. Hari undi wazaga generali umunyapakistan, n'umunyapakistan ni agahinde yaje muri Pakistan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muri Imana bane namwe namwe. Malik, என்ன திமிரு இருந்த ni gute utinyuka guturitsa abayobozi b'abanyapakisitani bari mu mishyikirano? Government நீ என்ன Urabizi leta y'abapakisitani niyo gucungira ikibaba. Turamutse dukuye umutekano wacu segonda rimwe, Indian government leta y'ubuhinde yahita igushyira hasi wa muginga we. Abahinde bahiga Maliki cyane, bamuteye baro. Kumbe dore Maliki ukuntu areba imirari. Rascal. Yewe, kumbe ni cya kindi basa fotokopi. Maliki wa nyawareye Tahiri Akibar, Tahiri Akibar uriya mujenerali. Kumbe dore Maliki wa nyawe Saidi Ibrahim Maliki afite ikigabo basa fotokopi, ariko cyo kireba imirari. No! We kujya hapa icyo kiyebe dore ikibarasa fotokopi, ariko cyo kireba imirari. எவ்வளவு வருஷமா பாக்குற இன்னுமா ஜனக்கு Imyaka yose tumaze dukorana ntabwo uramenya ko nandukanye njyewe na kiriya kigabo dusa cya duplicate cyanjye. Tahir. Tahiri Akibar uberetse Tahiri Tahiri. இப்பெல்லாம் யாராவது சவால் விட்டாலும் Urabizi nta muntu ujya uhangana nanjye. பிடிக்க மாட்டேங்குது. Uje guhangana nanjye wese ahinduka umurambo. எவ்வளவு பெரிய ப்ராப்ளம் ஆயிருக்கு தெரியுமா? Bariya abanyashyaka, bariya abagabo waturikije igisasu blast பண்ண yewe. எனக்காக உங்க நாட்டுல ஒன்னே ஒன்னு. Urabizi umuntu ugiye ushatse guhangana na Said Ibrahim Maliki ahinduka umurambo. சும்மா பாதுகாப்பு கொடுக்க Leta yanyu igomba kuba umutekano kubw'ibyo mbaha. காசுக்கு கூலி. Amafaranga nishyura muri leta ya Pakistan ni amafaranga menshi cyane, bagomba kuncungira umutekano. Oh. Kino kibe kumbe gitanga amafaranga muri Pakistan, wamvu leta ya Pakistan igikenyera ikibaba. Don't. Tahiri uretse n'ubibagirwe ko NRI. ndi NRI, Unreliable Indian. udafatwa n'abahinde, ntabwo abahinde banshyira hasi. Tahir Akibar uriya mujenerali icyo bakita Said Ibrahim Malik kisha abanyapolitiki b'abanyapakistani barimo bavuga ngo bakirwanye, ngo bakirukane muri Pakistan. நம்ம நாட்டுக்கு வரும்போது எப்படி Said Ibrahim Malik yajyaga twubahana mbere, ariko ngo asigaye adusuzugura, Sir. amaze kubyimba nyakupfa. எப்போ sir Vuba ngaha இப்போ நடுக்க hari amatora agiye kuba yaba mu Buhinde. பிடிபியோட leader இந்த குப்தாஜி தான். Uwo bita Guptaji Saravani. n'undi bita Saravani Olayim. wo muri leta ya Tamili, Prime Minister. nibamara gutsinda akaba minisitiri zari umwe akaba minisitiri w'i New Delhi, Ne. undi akaba Mu- minisitiri Hello. wo muri Tamili, Sir. bafite politiki imwe bazahuriza hamwe yo guhita bashyira hasi Said Ibrahim Maliki. Ni abantu bagiye kwiyamamaza mu Buhinde, harimo bita Guptaji, hakabamo na Saravana. Saravana twamubonye ni mukuru wande wa Subash, ndetse agiye gusimbura papa we muri leta ya Tamili. We n'uyu bita Guptaji wo muri New Delhi, ngo ni bose nibabasha gutsinda amatora bazahita bafatikanya ngo bashyireho hasi Said Ibrahim Maliki. Niyo nicyo kintu cya mbere ngo bifuza. वादा करता हूँ. Ni kuriya uri kuriya Akbaru Tahir Akbar avuze ati Said Ibrahim Maliki mureke yigomeke, bano bagabo babiri mu Buhinde nibatsinda amatora bakaba minisitiri, Said Ibrahim Maliki azaba ari umupfu. India most wanted Umuntu wa mbere yigwa bwa mbere mu Buhinde criminal ni mu ntora Syed Ibrahim. Said Ibrahim Maliki nzahita mushyira hasi bitarenze iminsi 30 mukintora ngo ni Guptaji. देश में आतंकवाद फैलाने की Leta y'Ubuhinde ntabwo izemera ko ikebe nka kiriya cyaguma ari kizima cyaturikije ahantu hatandukanye mu Buhinde. Yewe, urimo urareba amakuru. நடக்க போற கூட்டணி மீட்டிங் தான் ரொம்ப ரொம்ப Yewe, urabona கவலைப்படாதீங்க. Guptaji naramuka atsinze பண்ணிடலாம். அப்புறம் G na Saravana azahita atsinda muri Tamil Nadu, கிருஷ்ணகிரியும் ஸ்ரீபெரும்பு tuzashyira imbaraga zimwe kugira ngo dukomeze ducunge umutekano w'igihugu. Bano bari mu nama y'imishyikirano okay G. ndetse baniyamamaza amatora yabo. Patra போடு. ரொம்ப thanks தம்பி. பொலிட்டிக்கல் பிரஷர்ல உங்க அப்பாவும் அண்ணனும் சிரிச்சு பார்த்தே ரொம்ப நாளாச்சு. உங்க பிளான் இருந்தா இவ்வளவு சந்தோஷம். Yewe, papa yaramaze gusaza, arambiye bya politiki. Yewe, agakawa. இத்தனை வருஷமா நான் tea Yewe, wazabwiye uno mukobwa சொல்லியா? Mushiki w'umugabo wawe ko ntajya anywa agakawa. Genda uzanire icyayi gisanzwe wa mukobwa we. Kumbe kiramunyuzurana icya Subaje tumuzi nka Fande Karina wakitwa Ayogiya murakazi. அவ்வளவு தூரத்துல இருந்து டீ கொடுத்தா ஸ்ட்ரா போட்டு ஊறிடுமா? Uhagaze kure, inyegera umpereza icyayi, inyegera umukobwa we kiramunyuzura. Umukobwa yitwa Mira. அன்னைக்கு hospital Ye mukobwa w'amaso meza, அது இப்ப குடுறீ. cyagiye kwa muganga wari ugiye kunsoma nsoma n'ahangaha. ஒத்துக்கணுமே. Nzagusoma twakoresheje ubukwe, umugabo wa suka azabyemera. ரொம்ப பிகு பண்ணாத. Oya, nako nakinaga ngansoma kwa muganga wari ugiye kunsoma ngansomera hano. கடல் சொல்லி பண்ண பாக்குறான். Akora muginga w'umusirikare mara akagasomye mushiki wanjye. Uyu nguyu nyine ni mushiki w'umugabo wa musaza ni ukuvuga ngo uyu mukobwa nyine avukana n'umugabo wa mushiki wa Subash. Yewe, cyagiye nanjye kugusoma kuko usinziriye. கொஞ்சம் கொடு. Ah, ye kuko ntari ndi muzima nyine nsinziriye. கூட இன்னும் அந்த இடத்த விட்டு போகல. Bwa mbere nagusomye usinziriye kwa muganga, nanjye kugusoma kuko nari nzi ko uri muri koma, uri muzima sinagusoma, reka reka. Kandi aho nagusomye hari ikimenyetso maze முன்னாடி கூட்டத்தை ahantu wansomye hari ikimenyetso. எல்லாத்தையும் கேட்டேன். Wenda byumvishe nabumviriza. சரிங்க. Gusomana musomana ikimenyetso cy'agasomyo. Muravuga ibiki? TikTok TikTok. Twavugaga ibintu bya filime. என்ன Ni filime iherutse gusohoka irimo ibintu byo gusomana abantu. Ariko sha mbona ndi ikigoryi. எச்சி போடுற கேப்ல யோசிக்காத. Urakeka ndi umuswa? Line king. Line Iyo filime ya The Lion King ni ibintu byo gusomana. Kuri sate Iyo filime ibanza ari iy'abazungu ariko. Nikiriya. Filime y'abazungu y'abongereza murabivuga mwe mu gitamiri. Nta muginga wundi wajya ureba ibikure ubundi uzawumviriza iki? Ashyiramo urushyi ni kiramuki. வாய் கொஞ்சம் ஓவரா. Wajya ucunganwa n'akanwa kawe wa muginga we. பாடையில அனுப்புறது உனக்கு அவ்வளவு Uyu ni mushiki wawe ndabyemera ariko njye ntabwo navuga namwakaga gasoma. Twavugaga ibya filime. பண்ணியா? Kandi hariya ngo ubonye umuntu wandashe hariya ngo wamuha amafaranga wamuhemba. Kanla. Wa muginga namuvumbuye ko ushobora kuba wangambanira bakananyica. Ni Subaje umusirikare. Abaretse gato ngubwira iki? எந்த ஊர்லடா சிங்கம் கரை போகாம முத்த Byari najya gusomana na mushiki wanjye. Mwana ntunkubite. Ntacyo ndagiye wenda musomane nako gicaho. மாசமா முத்த Ariko ngo yansomye hehera. Hano ngo yansomye ngo hari ikimenyetso yansomye hehera. உங்க மனசுல எப்ப பார்த்தாலும் என் தம்பி கூட சண்டை. Utura igihe ushwana na musaza wanjye urinde. Wewe urumva uri igiki? பேசாம இல்ல. Musaza wawe rwose arananiza. Musaza wanjye jya umuha icyo ashaka. என்ன நினைச்சிட்டு இருக்க உன் தம்பி? Sasa uyu nguyu yaza kuvuganira Subashi. Musaza uyu ni mushiki wa Subashi. கொடுத்துட்டு போக. Musaza wanjye cyakwatse jya ukimuha. கொடுத்துட்டு போகணும். Niba uri umugabo wanjye ariko naguze ngo ujye ushwana na musaza wanjye jya umwubaha. ஏய் முண்டகண்ணி. Aye mukobwa w'amaso meza. ஏன் ஒரு வாரத்துல போயிடும். Yewe nashatse ahantu wansomye hari ikimenyetso cy'aho wansomye nahabuze. இருக்கும் கண்டுபிடிங்க. Hashake harahari ahantu nagusomye bwa mbere uryamye. அப்படின்னா Nta hantu wansomye. கொடு கரை போலன்னா Ase basi wakongera ukansoma none ahangaha noneho nkareba. நீ குடுக்கலன்னா நான் Ahongera umpe akabizu ariko mukobwa. இந்த இடத்துல கொடுத்துருவேன். Nutansoma ngenda gusoma. வெக்கப்படுறியா? Ufite isoni yego. கண்ணை முடிக்கிறேன். Nganahumirije ngansoma. Umukobwa acaho. சீக்கிரமா ஒரு kiss. Ngansoma se. Kombo uyu nguyu acaho. Ntayo ariko akagasomya mushiki we. கூட கிஸ் கொடுக்கல. Ndabara gatatu nsome utansoma ndagukubita rero wa mukobwa we. Uno muginga kandi mushiki we yambwiye ngo njye muha icyo ashaka. Gusa sinjye arimo arakagasomyera. Yibuka mushiki amubwira ati musaza wanjye jya umuha icyo ashaka iki kiraza kiramusoma. Yewe yewe wa muginga we muramu wanjye ni gute wansoma? Mushiki wawe yarambwiye ngo njye nguhe icyo ushaka cyose. Mushiki wanjye akubwira ibintu nawe ukabikorera umusazi. Ni gute unsoma njye ndi pede? Yewe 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 rimera ni Subashi nabi wabo ni agahindi. Ntabwo turagira kwitangira ngo mwicare hamwe ndetse umusore abayeho neza iwabo. Genda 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 wa muginga we. Iwabo ni umuryango wishimye. Varmaji போனேன். Farmaji yarahamagaye. S மீட்டிங்க cancel பண்ணிடுங்க. Yewe inama ntabwo inama ikibaye izaba ubutaha. உயிருக்கு ஆபத்து இருக்கிறதா இன்டெலிஜென்ஸ் ரிப்போர்ட் வந்திருக்கு. அதனால arasa naho hari ikibazo cy'umutekano. பெரிய குழப்பமாயிடும். Ariko abantu baradushyigikiye bashyigikiye n'ishyaka ryacu. நீங்க எதுக்கு Bashyigikiye ko nasimbura papa wanjye. நாங்க Nkaba ari njye leta ya Tamil Nadu. Uyu nguyu ni Saravana. Meeting. Saravana agiye gusimbura papa ndetse uyu mugabo Saravana நான் இந்த மீட்டிங்க்கு ni mukuru wa Subashi. Subashi uriya musore w'umusirikare. Nta kindi cyabaye bahamagaje inama abaturage ndetse mugenzi. Ariko mbere ko bahamagaza inama Subashi kumbe yaje hano mu mugenzi mu kigo cya gisirikare bagiye guhabwa imidari y'ishimwe. Diya Diya நான் சொன்னது வாங்கிட்டியா? கொடு. Yewe Diya impeta wayizanye iri hehe se? Diya ni umukobwa bakorana w'umusirikare kazi. Iyo mpeta ariko ugiye kuyihande? Surprise. Ni agatangaza ni umuntu ndi butungure nka nyuma y'iminota 10. Man வருஷமா ஒரே regiment. tumaze imyaka 3 dukorana njye nawe Subashi. தெரியாதா? Sinibyo numbwira n'ikintu kiri mu mutima wawe. நானே சொல்றேன். Subashi niba unankunda. Kumbe Subashi yagiye. Kumbe akwereka muramu wa Subashi yabyumvaga. Wa wundi ufite mushiki we Subashi atereta. Yewe ntacyo ntacyo. என்ன நடக்குதுன்னே தெரியாம இது தனியா. Yewe bisa naho rwose mushiki wanjye rwose pe agiye gukundana n'umusore w'umushurashuzi. Turateretana n'abasirikare bagenzi be shana na mushiki wanjye bagiye kumutendeka. Mushiki w'iki yitwa Mira. Uriya musirikare kazi we yitwa Dia. Now I call Bakaduhamagare Colonel Subashi yakoze rwose ibintu by'akataraboneka mwaka wa 2013. Subashi baramuhamagaza imbere ndetse yewe jyayo niwe bari guhamagara. Ntabwo najye utaransoma vayo nsome. Colonel Subashi vayo yanga kujyayo Subashi mpaka mbere abanza azamo agasomyo. Arera reka sinajyayo. Colonel Subashi yura mujinga rera mukuru yarabita kira kijinga kigiye kiri muna cyanjye. Yarafata akantu hano yari yashyize mu musatsi kagahwa kagaherena apfumuza ibipurizo. Abantu bose barangarira ibipurizo ukuntu biturika. Murebe ibipurizo ukuntu biturika sha. Bishimiye ibipurizo barangariye ibipurizo umukobwa araza ahita akamuha. Ntawe ubibonye. Twabonye kwaje mana simvikoze singana ikigenda kiswe action ni agahinda ya ibebi sandajyayo kabisa. Amusirikare kazi Diara bibonye bisaba bimubabaje ndetse Dia kwa nande na Subash yewe hanagura lipstick muvandi nabibonye umukobwa gusoma katsindwe yewe bamusomye nanjye nabibonye kumbaye wabo bayimuvumbuye ko umukobwa yamusomye mana sheri bebe cyana giswiti kibombo ni baby mimi na wewe turetse tubanze tuve hano ndakwereka iri joro ninjye nawe yewe Mira twakuvumbuye Mira bamuvumbuye nawe agahinde iswe action ati mukundwa w'insunikiriza kure mukundwa w'insunikiriza kure mukundwa ntabwo nabaho udahari ntabwo nabaho udahari icyo nifuza mukundwa n'isi yanjye nawe twembi turi babiri isi ikaba irimo icyo nifuza kandi icyo nifuza ni wowe isi yifuza igomba kuba irimo icyo yifuza kandi icyo yifuza ni umukobwa bakomeje kugenda bakundana ni Mira na Subashi urukundo rugenda rukomeza gukura amushyiraho sindiru amugira fiancé we bose babireba ahandi avuga ati uyu niwe mudamu wanjye wazaza batangira gutegurana ubukwe urukundo rwatangiye gukura ni Mira na Subashi twatuntu tw'ubwenge twa senior twanya kubahwa we gusicare hamwe kiswe action buri rukundo rugira inkuru yarwo sore yakunze yagukinya kitwa Yogiya tumuzi nka Afande Karina muri Ayogiya Afande Karina abakazi murakazi ati ubuzima bwanjye ubu ngubu ni ubwawe nari njyenyine uraza turagendana mukunzi rukundo winkira kure ntabwo nabaho udahari Mira yakundanye na Subashi urukundo rukomeza gukura abagiye kwiyamamariza gutorwa bita Guptaji New Delhi na Saravana mukuru wa Subashi muri leta ya Tamil Nadu abo babiri ngo nibatsinda amatora kiriya cye bita Said Ibrahim Malik kiri muri Pakistan ngo bazagita muri yombi bazashyiramo imbaraga gifatwe kiswe action ni agahinde bebe bizos tsindwa ariko we n'amabizo yabo agahinde aracyari sini hamwe na senior group sini yagasobanuye ku mbuga nkoranyambaga niyo mazina ya nyakubahwa niyo mazina yanjye mwenyewe sini mu cyongereza agasobanuye mu kinyarwanda Facebook ndetse na Instagram na Twitter ati niteguye gushyiraho sindira umukobwa kugira ngo ugaragaze urukundo ngukunda niteguye gushyiraho sindiru ni kwa kundi bagushyiraho ikimenyetso ku gahanga nyine umuntu yakugize umugore n'umugore akakigushyiraho kuko uri umugabo we uzi ko kinsika cyagenze gake ka bebe akakuma bizusi abantu mwe nagahinde kiswe action ati nzagukunda nzagukunda iteka n'iteka Dore Dipika mbibutse yaguje biliyoni 40 abifashijwemo na Saravana ngo ni mushuti we barakuranye sheri kinde kuri umusore yakoze akora kuri muramuwe ni muramuwe ndetse akaba na musaza wa sheri we filime iri hano mbega uriya musore yashatse kwa Subashi none na Subashi yakunze mushiki w'umusore washatse mushiki we nyine umwe yashatse mushiki wundi undi yakunze mushiki wundi bari guhanahana mana igiswiti kansoma ifoto yacyo ewana ifoto yasangaho lipstick ni Subash ahita abimenya turabasuhuje minisitiri wacu wazaza kumbe yakwereka Saravana unga friend Deepak Mehta yaje mugenzi mu hakuno ino mu kwiyamamaza yazanye na papa we ni ikibazo ati dufite ikibazo uko Dipika yacikanye za biliyoni 40 wamwakiye inguzanyo muri leta nyakubahwa. பேங்க்ல Za miliyoni 40 mwamugurije, Dipika yacitse, ntabwo akiri mu gihugu, agiye guhombya leta. இல்ல sir. Urabanza ubyemeze, ayo makuru arizewe nyakubahwa. Hari ikibazo muvandi? Asubashi nacyo muvandimwe, murumuna wanjye commissioner, turabivugana mu nyuma. Kambaze nsoze ino nama, mvugane n'abaturage. Aho wegerageza amagare Dipika, wumve ko telefone yicamo. Function சூப்பரா arrange. Abose mugenzi baje hakuno ino ahantu Saravana agiye kwiyamamariza, agiye kuba minisitiri utahiwe, asimbuye papa we muri leta ya Tamil Nadu. Ngomba yareba na chérie, chérie, chérie. CM sir வந்துட்டார். Nyakubahwa, CM ari hakuno ino. எல்லாத்தையும் பாத்துக்கோ. Ah, sawa sawa sawa. தலைவர் வந்துட்டார். Reka dutangize inama vuba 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 na bwangu. CM wo muri New Delhi yaje. Guptaji, Guptaji yimanukiye. Ndetse Guptaji aje gushyigikira Saravana. Bano babiri ngo nibatsinda amatora, umuntu uri mu byago twamwumvise ni Said Ibrahim Maliki, cya kibe kiri muri Pakistan, bazahita bagishyira hasi. Guptaji na Saravana baje muri Tamil Nadu kuganira n'abaturage. ஸ்டாஃப்லயே இருக்கு sir. Telefone ya Dipika ntabwo ica, ubanza ntabwo ica mubanza kuko yacitse igihugu. Akomeza ugerageze urebe. Dipika ni wa mugabo waguje biliyoni 40, sasa ngo yazicikanye. Ugatangira mwebana avuga ati: "Muvandimwe, turi inshuti, nguriza biliyoni nka 40 ngo n'umushinga w'imbaraga ziva ku zuba, mfite abakiriya, umushinga uzacamo." Banyapolitike namwe abaturage benshi bazi ngo politike umuntu ajyamo kugira ngo abone amafaranga, agure ibyo yifuza, ariko njyewe n'umuryango wanjye ntabwo politike yacu ari inda nini cyangwa se ubugugu. Ntabwo twinjiye muri politike kugira ngo duhaze inda zacu, twinjiye muri politike kugira ngo ubuzima bw'abatuye igihugu cyacu cy'Ubuhinde babeho neza. விட்டு விட்டு வாடகை விட்டு Akaba ariyo mpamvu நிலையிலே நான் kugira ngo leta yacu ikomeze isugire, umwana wanjye Saravana என் மகன் சரவணன் atere ikirenge mu cyanjye நாளை அமைய nk'uko nabikoraga, ndetse azarenzeho. Saravana ni wowe mukandida w'ishyaka ryacu, ndetse turiza ko ariwe wadusimbura, muzamutore. Bamuvande yari frère, petit frère kabisa, ni njyewe. Saravana avayo, ariko hari umuntu yakiye inguzanyo ya biliyoni 40 muri leta bita Dipika, none ngo Dipika yaburiwe irengero. Agahinde swe action yaje imbere y'abaturage: "Twakwemera yewana mara zote, mimi na wewe." Niba ari byo, ari igiswahili cyanjye ni igicya, mujye mwihangana. இது தலைவனாக உயர காரணம் என் தந்தையிடம் நான் கற்ற உழைப்பு, என் இறுதி மூச்சு Aha rwose kuva nkihumeka nzatera ikirenge mu cya data, nzakora ibishoboka. என்பதை உங்களிடம் உறுதிபட கூறிக்கொள்கிறேன். Meera. Yewe Mira, kome iki kintu kiri kwiteretera. Mira, Mira bébé, mushiki wacyo aba ari uhindukira. Musaza uri gutereta Mira no mu bantu wamumwe, reka kareba hano mushiki wanjye, mbwira ariko iryo bébé mwana. Uyu ni mushiki wa cya Subashi. Yewe Mira, சுபாஷ் கூப்பிடு. Musaza wanjye ari kuguhamagara. Subashi, tu fata telefone. Message. Hari message nakwandikiye nyine y'imitoma. Ashatse telefone ye ni Mira. Mira abura telefone ye. Ye mwana wa umuvandimwe wawe arimo aravuga ijambo neza: "Yego papa." Kumbe ni ikintu ari kurikiye kiri kwiteretera. Yewe, telefone yayibagiriwe mu modoka, kangiye kuzana telefone yanjye. Mira ngo telefone yayitaye mu modoka, yaje kuzana telefone ye ni Mira. மாசம் மாசம் நிக்காம சீக்கிரம் வாப்பா, சின்ன பேச்ச ஆரம்பிச்சிட்டாரு. Yego yego, mugire vuba vuba rwose. நீங்க என்ன- Mama yakore. அண்ணா. Madamu arajyaye, wagiye telefone yanjye mu modoka. போய் கொடுங்க. Tujye kuyikuzanira. Oya. அண்ணா, உங்களுக்கு எவ்வளவு? Nta kibazo, ni ijambo ry'umugabo wa rya mukuru w'umugabo wanjye, yahita ngaruka nanjye, ntabwo ninda. அளிக்கப்பட்ட உரிமை Aje gutya, uyu nguyu yabona Mira aragiye. Yewe mushiki wanjye. Meera எங்க? Mira agiye hehe? இருக்கா car parking. Agiye muri parking kuzana telefone ye. Ahubwo akamusange tube twiganirira sha. N'ubundi izi nama z'aba basaza ntabwo zirya, kijya kwirebera umwana. Mira avayo, mwana shiri yanyandikiye aka message, kumbe ni agafoto hariho ya lipstick Mira yasomye. Telefone sasa hano Mira yagonganye n'ikindi kigabo. Kuri iki filime witonze, telefone zabo ziragwa. Mira atoragura telefone y'ikigabo, n'ikigabo gitoragura telefone ya Mira. Ure filime witonze, dore ukuntu bigiye kugenda. Do baragonganye, telefone ziricanga, umwe ajyana iy'undi, undi ajyana iy'undi. Hari umuginga yagiye agenda areba neza. Yewe muginga ajyana telefone, telefone zose ziraguranuye. Kuki wakerewe mwana? Polisi yari iburiye hamwe mwana, ntabwo byari byoroshye. Amatelefone duturitse igisasu, kumba abagabo bagiye guturitsa igisasu bakoresheje telefone. Filime iri hano. Ninde uri guhamagara ino nimero, ko nimero itazwi se kandi nimero nshyashya? ஒரு பொண்ணு இடிச்சுட்டு Wa mugore tugonganye, tubanza ujyanye telefone yacu. Wa muginga, tutabonye iriya telefone ntabwo twaturitse igisasu, kandi bariya minisitiri babiri tugomba kubica batarasoza kuvuga za speech. Kumba abagabo bagiye guturitsa igisasu, bice minisitiri nde uriya Guptaji ndetse na mukuru wa Subashi apfiremo tayari. Genda ufate uwo mugore uzane telefone. Bagifungura rero, kumbe yari akurikiye ikigabo ngo kimuhe telefone ye. Madame, telefone yanjye. Usanga abagabo ni ibyihebe, tagenda mbere bamukubise ferabeto y'umutwe. Abapolisi. Abapolisi bari hano we, baritsimba wesha muri mu bice aho ngaho. Turi hakuno turi gukora isuku muri parikingi nyakubahwa. Mugire vuba vuba hano ntabwo biba byemewe igihe habereye inama z'abakuru. Mira yakubise ikigabo agerageza gukurikira polisi, timukubise ferabeto ku mutwe. Ni Mira fiance wa Subashi. Yariko bikurikira Mira bitangira kumugendaho impande n'impande. Katurore kiswe action ni agahinde nakumwaka nakubwenge aracyari senior hamwe na senior group. Kumbe duri bigabo nibyihebe sinzi byatumwe nani merakora ku modoka n'iza modoka zivuga aramu, modoka iravugira muraburiza tayari, modoka iramuraburiza yaratangira katurore n'agahinde kiswe action. Tayari yarafunga umuryango aca kunino tangira gucaho. Kumbe Subashi arimo araza hasi muri parikingi nawe esanseri ntabwo zikora bazifunze. Biri bigabo byamukuze ye madamu ari ikibazo cye afande nyuma yawe afande umupolisi icyuma gushyiramo tayari. Abo ni ibyiye bakinira telefone kugira ngo baturitse igisasu. Ati ndasaba gupita Joe avuye New Delhi yaza akavugana n'abaturage akababwira ukuntu tuzungikanye imbaraga. Minisitiri wa leta wo muri New Delhi, umuyobozi wa New Delhi ariwe Gupta Ji azafatikanya na minisitiri chief minister wo muri Tamil Nadu ashyira hasi ibyiye harimo icyo bita Said Ibrahim Malik. Bakira ukumbe hari ibyiye byaje kubicira mu nama mu mishyikirano mu kwiyamamaza. Kumbe Subashi avayo dore ngarabona n'ibyiye hano bari kwiga sheri we ni Subashi. Umukobwa yabonye Subashi abago batsimbye ibyuma areba agiye ahamagara Subashi. Subashi umukobwa yagize ubwoba yibutse umupolisi bamaze kwica mu kanya abona ko ashobora guhamagara Subashi amutabaza na Subashi agahita yicwa. Umukobwa dore ngaranga gutabaza Subashi akaryumaho. Yewe papa arimo arakubariza ngo uriye igaruka hejuru Mirasarari. Allo network zivaho tayari. Subashi agiye gusubira hejuru agiye gusigamira mu byago. Subashi ngarasubira hejuru. Subashi dore ngarasubira hejuru. Hari imodoka anyuzeho mirarambuka atera umubara acaho. Hari imodoka anyuzeho mira dore ngarakurikira Subashi bamukubise ferabeto mu mutwe ntabwo abasha kuvuga ahantu bawataye ubwenge. Ibigo byaramubonye ngo uriya sha byaramubonye ibigabo. Subashi ntabwo areba inyuma ntabwo ahindukira. Mira kuvuga ntabwo bishoboka bamukubise ferabeto y'umutwe. Mira Subashi yakasukwe Mira akatukwe nawe ayawe n'umupolisikazi hano. Umupolisikazi hano madamu uwo mukobwa ajyanye telefone yacu nawe gucike. Kumbe bisa naho n'umupolisikazi nawe ari umuryaruswa yakoranye n'ibyihebe. Uyu n'undi mupolisikazi nibwo tukimubona sinzi nindi tamwitiranya nawe undi umusirikare kazi bita D yakorana na Subashi. Uyu ntabwo ari we n'undi mupolisikazi. Tayari ashyira hasi umukobwa arakandagira nawe ni ikibe cyambaye nk'abapolisi ni ikibe kazi baje kwica uyu nguyu Gupta Ji ndetse na Saravana mukuru wa Subashi. Kumbe hari ka telefone kamuhamagaye Gupta Ji akiri kuri mikoro avugira abaturage. Mirari maricwa tayari bamwatse telefone igiye guturitsa igisasu. Depika yego Saravana uriye umva bwe bimbaza byinshi cika muri yo namirukanga ariko uvuga ngo ibyo amafaranga wacitse bimbaza byinshi we cika aho hantu ateze igisasu. Kumbe Depika wa undi bavuga ngo acikanye biliyoni 40 yamagaye mukuru wa Subashi Saravana ngacika aho hantu hari igiturika. Subashi nawe arimo aragaruka ni Subashi. Kumbe kibe kazano cyambaye nk'abapolisi cya telefone tugiye guturitsa baratwikije bagupagira bigendeyemo kiswa action baratwikije n'agahinde nakabazaniye aracyari senior nyakubahwa nyiri farashi baraturikije kiswe action tayari. Abantu barapfuye. Ababikoze ni abagabo batatu n'umukobwa umwe wa Ayimiri ni abagabo babiri n'umukobwa umwe wa gatatu. Dore abapfuye. Nombaza. inyuma ya byose. Ntumbaze n'iki kijya mbere. Subashi byaramucanze simwikaragira mbibutse n'umusirikare Subashi. We Guptaji murebe Guptaji ni bakiri buzima. Guptaji ni mwavuye ni New Delhi. Guptaji kumesera vana amakuru Subashi aracyari muzima. Yamuvandi kuri Subashi aracyari muzima. Yenda kuba minisitiri wa leta ya Tamil Nadu. Guptaji we ni New Delhi wavuye New Delhi aje kumushyigikira bari gufatikanya bakungikanya imbaraga bakarwanya ibyihebe. Guptaji umurambo ye barawubonye. Guptaji yahise acaho. Action nagahinde. Hai turika ryabaye rwose ryabaye ubwo abanyapolitiki babiri bari ahahuriye Guptaji ndetse na Saravana. Mutubwire tubwire Guptaji yamerewe ate? Hano New Delhi barahamagaye ab'umutekano baje gutwara umurambo wa Guptaji. Kumba abasirikare benshi ngo bavuye bari kuva New Delhi baje gutwara umurambo wa Guptaji. Guptaji yitabye Imana. Igihugu cyose cyacyuzuye akaduruvayo. New Delhi basaze basisoye. Ibi ngibi ni ikibazo muri leta ya Tamil Nadu ko hari iturika ryabereye. Wewe bakuvana hano bakujyanye ku mutekano wawe. Saravana abapolisi bagiye kuba bamujyanye mu rugo kubw'umutekano. Murabona ntago hano hantu hatekanye. Baturikije ntituzi ni bande. Saravana we n'umuryango ugomba kuba mugiye mu rugo. Niki kijya mbere nanjye simbizi. Subashi byamucanze nawe. Tugende. Mira numbaze yarengeye mira twahirutse ibye bimufata. Abantu 10 bapfuye basanzwe b'abasivili, abandi 5 b'abanyapolitike nabo bitaba Imana harimo na Guptaji we New Delhi. Reka ntago nataye wanjye. Mugomba gufata abana banyabyaha babikoze. Yego mushiki wanjye. Mira ntabwo arataha na telefone ye ntabwo iriho. Muri kumwe ndatoya. Ubanze yaburiye mu bantu mu kavuyo k'abantu iturika rikimara kuba Mira yabuze. Twarutse icyebe kimufata icyebe kazi. Ayari. Abaturage bapfushije ababo. Arareba Saravana bati Saravana ibi ni iki? Saravana yagiye kuba minisitiri wabo bamwizeye. Subashi rumuna wa Saravana wita Guptaji wavuye New Delhi wese yitaba Imana wa musaza. Subashi agize gutya sinzi n'icyabonye. Harahari imirambo y'abapfuye bapfiriye muri riturika. Yabonye uwambaye impeta isa nayo impeta arahana yizi. Impeta nayo wayiguza yihamira ubanza uyu nguyu ari Mira wapfuye. Ni Subashi gukora kumbe Mira nawe ari mu mirambo. Mira yapfuye ari mu mirambo y'abazize iturika, ariko Mira ntabwo azize iturika, yari muri parking hasi we yishwe n'icyebe kazi n'ibindi byebe bibiri by'ibihungu by'ibigabo. Ayari muvandimwe Saravana. Subashi yahamagaye Saravana mukuru we. Mira ni umurambo, Mira ni umupfu. Kiswa action bivuze igikorwa siniya nyakubahwa siniya gurupu iri farashi akana gahinde nimanukiye. Mira ngo barajyana umurambo we. Mira ni umupfu, Mira yitabye Imana. Birababaje ibyabaye kuri Mira nta keza kabyo. Umusore yamukundaga nuko bajyanye umurambo wa Mira bawucyura imuhira. Igihe cyo kujya gushyingura ababo bapfushije ni benshi. Turika maze ni inyuma guturika hariya hajya guturika. Dipika yahamagaye Saravana ati cika aho hantu hari igisasu. Dipika yari yabibwiwe n'iki? Dipika mwavuga ngo yacikanye biliyoni 40 yagurijwe na leta ya Tamil mu Buhinde nyina leta y'Ubuhinde. Bino bishoboka bite ko dore papa wa Subashi ndetse na Saravana ntabwo yapfuye yarokotse muzehe. Yagiye muri parking byagenze bite? Autopsy ikozwe n'abaganga iragaragaza yuko Mira atishwe n'ibisasu, yishwe abuze umwuka, yanizwe mbega. Kubana abaturage batangiye kwisaza, abavuye New Delhi dore ngo barisaza. Abatamiri mwishe minisitiri wacu. Abavuye Delhi harabavuye Delhi baza kwisaza bavuga ngo abatamiri bishe nde? Guptaji. Guptaji yari yavuye New Delhi nyine yapfiriye muri leta ya Tamil. Mwe mugume mu nzu ya mu nzu zanyu ku mutekano wanyu. Reka nabyo kuguma mu nzu. Murajya hanze abaturage basaze murebe ku makuru biri kujya kuvugwaho. Ati leta Tamil Nadu ubwo Guptaji yari yavuye New Delhi agiye muri Tamil Nadu gushyigikira wari ugiye kuba minisitiri mushyashya ari we Saravana nibwo yahise yitaba Imana. Ariko Saravana ibingi bakaba bivugwa ko ari ubiri inyuma ari we wateje iturika kugira ngo Guptaji yitabe Imana. Ndetse avuga ko Saravana yanagurije Dipika Mehta biliyoni 40 z'amarupi. பயந்து போய் We na Deepika bafite imipango. தமிழ்நாட்டு Iriya yabikoze kugira ngo abaturage bamugire imbabazi bamutore. தலைவரை கொல்றதுல Saravana yicishije Guptaji w'i New Delhi, byamugambanye, biriya ni ubugambanyi. பதவியை கொடுத்தாரு. நான் We na papa we bagambanye. Dore umwana na se sasa ngo bahindurwa abagambanyi, ngo bicishije Guptaji wari wavuye New Delhi yaje kubashyigikira. ஓரமா போனாலும் Si nibyo gusa, ubwo igisasu cyaturikaga mfite amakuru ko எனக்கு information Deepika Mehta yahamagaye Saravana amubwira ko hari igisasu. Nibwo Saravana yagiye ku ruhande, igisasu nticyamufata. Agaragara. Yewe, ndarengana, mfite ibimenyetso. அதெல்லாம் அப்புறம் பேசிக்கலாம், நீங்க இருக்காத. Kombo uyu nguyu afite ijwi mugenzi Deepika amuhamagara amubwira ati Saravana, wimbaza byinshi by'uko naturutse n'ibindi, cika ahantu hari igisasu. Afite yamurikodingaga, afite ijwi hano, ati ibi ngibi birankura mu gisebo. ஒரு press மீட்டுக்கு ready பண்ணுங்க. Yahamagaza inama y'abaminisitiri bose bashoboka n'abandi bayobozi n'abaturage babishaka, tuvugane nabo tayari. Na bahamagaje inama ku kanya, haza abanyamakuru, ingeri zose zaratumijwe. Umusore agiye kwiregura, Deepika Saravana agiye kwiregura Subashi. ஏற்பாடு பண்ண சொல்லிட்டு Mukuru wawe yahamagaje inama, ariko ubwo yinjiye mu cyumba ari gutegura inama yifungiranye, none ubu ngubu ntabwo arasohoka. பயமா இருக்கு. Ndahangayitse. Mukuru wa Subashi ngo yifungiranye mu cyumba, ntabwo arasohoka, kandi yahamagaje inama, abantu banaje n'abanyamakuru baje. Subashi yaje iwabo. Kuri iyo filime witonze wowe uri kureba, udacikwa akantu na kamwe kandi wumve ibivuzwe. Tayari Subashi amena akaryango, ageze indani mukuru we yimanitse, Saravana yiyahuye. Ariko mwa bantu, reka mbanze mbabwire akantu kamwe: ni gute umuntu yakimanika yaratumije inama ngo yiregure, afite n'ibintu n'ibihamya bituma yiregura ko nta cyaha yakoze? Ukabonaga ko Saravana yari afite umutima ukomeye wo kwiregura. Ntumbaze ngo yiyahuye gute, ubanza hari umuntu umwishe byanze bikunze, ubanza hari uwumumanitse. Nta kuntu umuntu yatumiza inama y'abantu narangiza yiyahure. Harimo akantu, mwicare hamwe. இல்லத்துல தூக்கிட்டு தற்கொலை Ati Saravana yiyahuye kubw'ibyaha bye byamuzonze bikamucira urubanza. Imirambo ngo iriyongera mu rugo, babaye abapfu babiri. Ariko Saravana sinzi ukuntu yakiyahura. Saravana umutima wamuciriye urubanza, yumvise ko yavumbuwe, ahitamo kwiyahura. Ayo ni amakuru. Saravana icyo nzi cyo ntabwo yiyahuye. Ntabwo umuntu watumije inama ngo yiregure, afite n'ibimenyetso byo kuri telefone by'amarikodi, ntabwo yakiyahura. Papa Saravana asize n'akana. Ntabwo andekiswe action. Saravana ntabwo yarenze ahangaha. Ibi ni ibiki bibaye ku muryango wanjye? Uwo ni wari minisitiri, papa Saravana na Subashi muzehe. கூட இருக்கிறவங்க எல்லாம் Subashi, கொந்தளிச்சுக்கிட்டே இருக்காங்க. Umuryango wawe muramutse mugiye gushyingura, muciye imbere abantu bapfa, muce mu gikari kugira ngo abantu batabicara, abantu benshi babategereje hanze. Baruwati, ni gute wavuga ibintu nk'ibyo? Baruwati ni umupolisi. அதுதாங்க ஐயா. என் புள்ள என்ன திருடனா தீவிரவாதியா? Umwana wanjye ntabwo ari igisambo, ntabwo umwana wanjye yagambaniye igihugu. Yewe, hari abantu benshi bategereje hanze bagera ku 1000 bafite amabuye. Nimuca ku marembo y'imbere barabatera amabuye babice. Muce mu gikari. Baze kujya gushyingura, bagiye guca mu gikari nk'ibisambo. Baciye ku marembo y'imbere babatera amabuye bakabica. Abavuye New Delhi basaze, bazi ngo abantu bicishije Guptaji. Tayari polisi bita Baruwati niko yababwiye, cyangwa se Barati. Igitamiri bavuga Baruwati, ariko mu gihinde ni Barati. Baciye mu gikari kugira ngo barajya gushyingura ababo bububa banitsimba. Ibyabaye ku muryango wa Subashi ni ibitavugwa n'umwanda. Tayari ni agahinde. Dore muzehe bagiye gushyingura. நாடாள வேண்டியவன் நாடியத்து போறானே, அரசாள வேண்டியவன் Wari kuyobora arapfuye, igihe leta yacu bisa naho ihindutse imfubyi. Ubu ni wari minisitiri wari kuyobora n'umwana we wari ugiye gusimbura. Yewe, ndagiye, nsubiye mu kazi, tuzabonane. Muramu wa Subashi yaragiye, umugabo wa mushiki we. ரெண்டு நாளா அண்ணன் எதுவும் சாப்பிடல. Subashi, umugabo, umugore wa mukuru wawe amaze igihe atarya, yifungiranye mu nzu. யாரும் பேசல. Umugore wa mukuru wa Subashi, bivuze ngo ni umugore wa Saravana. Genda uvugane nawe. Subashi yaje kuvugana n'umugore wa mukuru we Saravana. Bari kuvuga ngo yiyahuye, ariko sinumva ukuntu umuntu nk'uriya yakiyahura. Yari afite umutima ukomeye, anavuga ati mfite ibimenyetso bigaragaza ko ntagambanye. என் புருஷன் நல்லவர். Umugabo wanjye yari inyangamugayo, afite umutima ukomeye. Subashi we ni mukuru wa Subashi wapfuye, niwe mugabo w'uyu. திங்கும் மனசால கூட. Ararengana, nta kibi yakoze, yigeze yifuza ikibi. ஆனா எல்லாரும் Yari afite umutima ukomeye wo kwigaragaza ko nta kibi yakoze. இதெல்லாம் கேட்கும்போது நானும் செத்துடலாம் போல இருக்கு. Subashi, numva nanjye nakiyahura. Anko aka ni akana ka mukuru wa Subashi. Umuntu wishe papa wanjye agomba guhanwa. Ntabwo papa wanjye yiyahuye, Subashi. Papa wanjye bamwishe. சொல்லு. Yego. Subash. Subashi. Meera சாவும் போது அவ கையில ஒரு வண்டி Ya modoka Mira ya Mira yari yagiye yanditse plaque zayo ubwo yari kwa muganga bamushyize mu mirambo. Ubwo Mira nyine bari bamushyize mu mirambo y'abapfuye, hari imodoka yari yanditse plaque zayo. Iyo modoka ni ibyebe byari byagendeyemo biza guturitsa nyine. Yarimo yandika plaque imodoka umugabo yinjiyemo umutwariye telefone. Ibyo mwabibonye. Ati ya modoka Mira yanditse plaque zayo muri parikingi y'imodoka nyine twayibonye ahantu mu gishanga. உனக்கு தெரிஞ்சிடுச்சு. Ariko nta muntu n'umwe urimo, nta n'ikintu na kimwe kirimo. Waza ukareba. அவங்கள நீங்க தான் பனிஷ் பண்ணணும். Ariko ugomba guhana abantu wishe papa wanjye. Aka ni akana ka mukuru wa Subashi. Ati ugomba guhana abantu wishe papa wanjye. Tumuzi nka Fande Karina uyitwa Yogiya, muramuzi. Utayiza Yogiya bishaka kuyirebe, ni filime nziza y'ubwenge nayo siniya nayifashemo. வெளியில போகும்போது ஒரு சின்ன CCTV footage கிடைச்சது. Ati dukurikije kamera ino modoka yacu yagiye inyura. Pass பண்ணுங்க. Amufate pause. Ati sasa batangiye kureba ino modoka yacu yagiye inyura mu mujyi wa hakuno muri Tamiri. கொஞ்சம் rewind பண்ணுங்க. Musubize inyuma mwitonze mu Buhinde. Zoom பண்ணுங்க. Musuminge tayari. Subasha areba yitegereje neza. Uwari utwaye imodoka ni umukobwa ufite tatouage. Ati tatouage ni umukobwa afite, bisa naho ari ahantu muzi. Kumbe bavuga ngo mukuru we yapfuye, hari umukobwa bagonganye kare wari ufite tatouage wabo. Ubwo mukuru yari yahamagaje inama bavuga ngo nyine ngo agiye kwiregura agaragaze ko arengana. Hari umukobwa wari uri kwa Subasha wari ufite tatouage ku ijosi yameze nk'iy'uyu mukobwa uri muri iriya modoka ku makamera. Bharat. Bharat we. பொண்ணு எங்க அண்ணன் சாவப்போ எங்க வீட்டுல இருந்து. Uyu mukobwa yari ari mu rugo rwe mushiki musaza wa mukuru wanjye yapfaga. Strangers பார்த்தோம்னா. Ati mukuru wawe ubwo yapfaga hari bahamagajwe abantu benshi batandukanye, abanyamakuru, abaturage, abayobozi. எல்லாரும் சைன் பண்றாங்க. Baje kora ku makamera y'iwabo wa Subashi bamenye ninde waba wishe mukuru wa Subashi. Ati dore nguyu hano yinjiye nk'umunyamakuru. S அண்ணனுக்காக wait பண்ண இடத்துல. Ati ariko ukurikije none mu myanya y'abanyamakuru aho bari bicaye nta wari urimo, bivuze ngo akimara kuza kwinjira iwacu nk'umunyamakuru yaciye ruhinga nyuma. இப்ப எங்க இருந்து வந்து வெளில போற. Dore nguyu yasohotse mu nzu mu cyumba cya mukuru wanjye do. வரா. Uno mukobwa ubanza ariwe wishe mukuru wanjye. உள்ள வரா, அவங்களோட வெளில போறா. Urabona yajyanye n'abagiye gushyingura aciye mu gikari, ariko mu kwinjira yinjiye nk'abanyamakuru. பாரு, குப்தா G, Meera, Gupta G, Mira மூணு பேர் கொண்டு n'abandi benshi. ஒரே Uno mukobwa turamutse tumufashe yatubwira n'iki kijya mbere, ubanza hari icyo azi. நபரா உள்ள வந்திருக்கான். Tayari. இந்த மாலத்திய பிடிச்சா இவ யாருன்னு தெரியும். Nyakubahwa. Kalaimurasu பத்திரிகை ஆபீஸ்ல விசாரிச்சேன் சார். Yahamagaye abitwe ko kuri Kalayi officers b'abanyamakuru, nta gitekerezo bafite cy'uwo mukobwa uwo ari we. Ikarita yinjiyeho ntabwo yariye. Ko mbona umukobwa yinjira nk'umunyamakuru, ikarita yinjiyeho ntabwo yariye. நியூஸ கொடுத்துட்டு வரேன்னு போனவன். Ati umukobwa wacu yari umunyamakurukazi, yagiye ku gasikuta ke agiye gufata amakuru ntiyagaruka. Sasa kumva ikarita cya gikobwa cyinjiyeho gifite tatouage ku ijosi, umukobwa wa nyawe nyine ikarita nyiri ikarita baje kureba nyiri ikarita iwabo basanga bari mu kiriyo, umukobwa yapfuye. Bivuze ko kugira ngo cyinjire ku ikarita y'ubanza cyaranamwishe. Friend கழுத்துல டேட்டோட. Ese umukobwa wanyu yaba yari afite nk'inshuti y'umukobwa ifite tatouage hano ku ijosi? Umva amagambo. கழுத்துல படம் போட்ட பாப்பாவை தம்பி. Umukobwa ufite tatouage ku ijosi. என்ன பழக்கம்? Iminsi 2 ishize yaje kureba umukobwa wacu. கூட என் பொண்ணுகிட்ட வந்து. Amubwira ngo bariganye, amusanga ngo bajyana ahantu kujya gufata amafoto. அவங்க கூட வரல. Ariko uyu mu nshuti ye ntigeze igaruka na rimwe. டைரியில. Umukobwa wacu nibwo yagarutse ari umurambo. Diary எழுதுற பழக்கம் எல்லாம் இல்ல. Mwamase nka ajenda y'umukobwa wanyu cyangwa telefone ye. Ati ni telefone y'umukobwa wacu ariko yarangiritse, ngo umukobwa wacu yazize impanuka, bivuze ngo nawe baramwishe. Iyi telefone tuyifashishe turamenya ukuri. Mwana baje gufata telefone y'uwo mukobwa w'umunyamakurukazi wapfuye, ariko umunyamakurukazi wapfuye kiriya cyebekazi cyinjiriye ku ikarita ye kijya kwa Subashi. Tayari tangira guhakinga telefone, ni umuhanga yaforomase telefone. Information இல்ல. Ni amakuru n'amake yakiri muri telefone ahari. Backup இருக்கும். Twakoresha Google Drive tugakora backup ya telefone. Mail ID வச்சு செக் பண்ணு. Okay. Sawa, bagiye gukoresha Google Drive. Buriya Google mujye mushyira email muri telefone zanyu. Pfa kuba we waremeje email muri telefone yawe n'umuntu wahamagaye, buriya kuri Google baba bamureba nyine barimo. Wareba n'umuntu wahamagaye umwaka ushize ukamubona gukoresheje Google Drive, pfa kuba wowe warayisitayemo email. Files எல்லாமே இருக்கு. Turi kugarura file zose, turaza gufata amakuru ya kopi yarye kopi. Tayari umwana atangira kuyarya kopi. Ni Barati, umupolisi bita Barati. Sinzi ibijya mbere mwana Subashi. Sasa. Sasa kopi barimo kurya fayiro z'amakopi அவ எப்பவுமே zise zisiba ஹெட்டா தான் இருக்கா. Watu no mukobwa kino cyebekazi ni igihanga. File தான். Kopi twa turimo kurya fayiro twa turimo kurya kopi ahise zisiba kuri Google Drive. Delete ஆகும். Ntabwo zikibonetse. கண்டுபிடிக்கவே முடியும். Ntabwo ubu twamenya n'iki kijya mbere. இதை delete பண்றேன். Twabikora. Check பண்ணு. Noneho hita ukoresha tracking device, muri make utracking cyangwa se umenye amerekezo y'uwusibye zino fayiro twari turimo dukorera backup. Uzisibye umenye ahantu aherereye mu tracking. Okay, sawa. Ni Barati Fande. Barati bisa nkaho ari umuhanga kuri mudasobwa nabo. Mexico. Ari muri Mexico. Iran. Ari muri Iran, filimi iri hano. Indonesia. Ari muri Indonesia. London. Ari muri London mu Bwongereza. Sri Lanka. Ari muri Sri Lanka. காட்டுது. Ati uno muntu uno mukobwa ni umuhanga, nyakubahwa Barati, nako nyakubahwa Subashi. Subashi ni koloneli, ni umusirikare. Ati uno mukobwa ni umuhanga, ntiwamenya ahantu aherereye aho ariho. Mbega baramuturakinga bakabona ni nko mu bihugu mu bihugu nk'umunani, ntiwamenya igihugu aherereyemo icyo ari cyo. She is brilliant. Ni umuhanga. Use பண்ண. Ari gukora icyo bita proxy server service. ஒரு location. Ari mu bihugu bitanu. Ah, kandi ntabwo bishoboka. Kureka muri- Bivuze ngo muri bino bihugu bitanu ari mu gihugu kimwe. London. Ari mu Bwongereza. Sasa Subashi avuga ati uyu mukobwa ari muri London, ari mu Bwongereza. எப்படி? Ubibwiwe n'iki ko ari mu Bwongereza se? Kandi tubonye ibihugu nka bitanu ko ari byo aherereyemo. Meet security check sign பண்ண. Ati tureba ku makamera cyagiye ari iwacu yinjira nk'umunyamakuru, narebye muri telefone ye. பேஜ்ல அவன் mobile போன. Yari afite muri telefone y'indani. அதுல my time. Hari harimo amasaha abiri ngenga amasaha, harimo amasaha ndabyita ngo kimwe kabyari, hari harimo amasaha abiri atandukanye, akaba ariyo mvugo nkoresha, two time zone, two different time zone, time zone ebyiri zitandukanye. Local time. Time zone imwe yari iyo mu Bwongereza, indi time zone ariyo mu Buhinde. Bivuze ngo n'umukobwa yaje mu Buhinde aje kwica mukuru wanjye aturutse mu Bwongereza. Bivuze ngo muri telefone ye harimo amasaha abiri atandukanye, imwe iba igendana n'isaha yo mu Bwongereza, indi igendana n'isaha yo mu Buhinde. Bivuze ngo tayari, bivuze ngo umukobwa yari aturutse mu Bwongereza, yarebaga isaha yo mu Bwongereza iwaba aturutse, anareba isaha yo mu Buhinde. Bivuze ngo isaha yo mu Buhinde yayishyizemo ageze mu Buhinde. நாலு மணி நேரம் difference. Atari mu Bwongereza, umusore yaramuvumbuye tayari. Positive. Ari muri London. Location London. எங்க அண்ணன் செத்த. Atavuga yafashe indege asubirayo, tumugwe gitumo araka. Subashi yavumba umukobwa kari mu Bwongereza. British Airways. Tayari umusore yahise agera London. Subashi அவ பேரு afashwe na Afande Barati. National killer, most wanted. Kumbe baramuhakinze bahita banavumbura uwo ari we. Ati uno mukobwa ni icyayi mpuzamahanga, ahigwa na polisi mpuzamahanga. Criminal by the Interpol. Ahigwa na Interpol. வரைக்கும் she is based out of. Ubu ngubu two tumenye ko ari muri London. Yeppa. Subashi turabitangaza, tumugwe gitumo, tumwifatire twe nk'Abahinde. நான் அவளை தேடி போறேன். Ndaje mwishakiye, ndamufata. ஒரே ஆதாரம் அவ தப்பு. Sinzi ariko mu Buhinde, mu Bwongereza ni hanini, kumugwa gitumo ntabwo byoroshye. வச்சு எப்படி போவ? Uramugwa gitumo gute? I have no option. Nta buryo mfite. பல வழி. Ariko uburyo mfite ni ukujyaho nkamuhiga, nta kundi. Tayari ni Subashi. Dore umukobwa nguyu, bamwita Kayira, umwicanyi kazi, umwicanyi mpuzamahanga, ahigwa na polisi mpuzamahanga, yitwa Kayira, ni umwicanyi kazi, atuye muri London mu Bwongereza. Ho ni igikobwa cyiza byo mwitondere, bya bikorwa mubona ku ma Instagram usanga ari ibyicanyikazi byinshi, byose hafi ya byose urumva. Mwicanyikazi amwita Kayira. Tayari umwe mu baturikije mugenzi muri leta ya Tamiri, apfiramo benshi, ndetse n'umwe ukekwa ko ashobora kuba yamanitse mu kagozi mukuru wa Subashi. Subashi aje mu Bwongereza guhiga iki gikobwa rero icyicanyikazi cyitwa Kayira. Igikobwa kiravuga ngo nta ntwaro gikeneye kugira ngo cyice abagabo, ngo ubwiza bwacyo bwica abagabo. Ni igikobwa. Mwitondere ibikobwa mubona ku ma Instagram na za Facebook, umukobwa mutazi mu bigendere kuri. Umukobwa uri hano ni mwiza byo, ariko ni umwicanyi kazahigwa na polisi mpuzamahanga. Bamubonye bamenye imva n'imvano, bamenye n'impamvu bari Abahinde bapfuye bo muri Tamil. Umukobwa muto umwicanyi-kazi, amubonye wagira ngo ni umukobwa mwiza utoraguye ka marayika. No, ni Agahinde. Witondere uwo mukobwa, aratwika nk'umuriro, wifatwa n'ubwiza bwe. Fata AK-47 yawe ukore ku mbarutso uhite urasa uwo mukobwa, ntabwo ari umukobwa mwiza. Indirimbo ni umukobwa uyiririmbira, kuko nutamwica hakiri kare arakwicisha ubwiza bwe. Ni akaririmbo umukobwa aririmba, kumbe hari ibigabo byaje kuri uwo mukobwa. Bakunda ubona umukobwa kuri Instagram bakamwandikira: "Wana mukobwa, ni miliyoni zingahe kugira ngo tubonane?" Akayabaca umukobwa kumbe ni umwicanyikazi. Uko nsa bigaragara nk'ikiyobyabwenge ku bagabo. Ubwiza bwanjye ni ubwicanyi, ubwiza bwanjye burica. Kumbe hari umukire wamutumiye mu kuvayo tugiye mu bwato, ni baby kabisa. Kumbe igikobwa kirica, kirica. Ni igikobwa gito kiba ni igikobwa cyiza. Ya ibikobwa bigenda bikifotoza, bigapostinga ku ma Instagram, mubyitondere. Niyo mpamvu binyandikira njye sinanabisubize ngewe. Reka reka, nkusubiza iki ngewe? Ngewe siniya kada nakwizera nti igikobwa kiri hano ni cyiza. Hari umukire wagihamagaje hano, hari icyanyandikiye ejo bundi kuri Instagram. Umukobwa yabe n'icyo kunywa cy'inzoga hasi. Ah we, mwe muretse umukobwa ntari, mwe muretse, mwe muretse umukobwa acaho. Bosi kumbe yahizemo karungu, kumbe cya kirori cy'umukobwa yamukatishije, niba atari inzara amukatishije, amukebye ijosi. Umukobwa acaho, genda sha, mfite bwa bwato bwihuta. Yabacitse atyo nawe n'undi mukire yishe, ni umwicanyikazi nuko yica. Ni igikobwa cyiza, dore agasura ukuntu ari keza. Hari icyanyandikiye bita Shadibe ejo bundi, siniya naragukunze, nitwa Shadibe ngane kapfe. Nyandikira nkande, dore ko ari ibikobwa nk'ibi ngibi ry'imitima y'abantu byashumureta. Dore London, umukobwa atuye London, umukobwa atuye London, Londres mu Bwongereza. Ni umukobwa, dore ahantu atuye, dore umujyi atuyemo. Haw, umwicanyikazi. Hari uwaje kumuhiga uvuye muri Tamiri mu Buhinde, araka Yemani. Dore uwaje mu Bwongereza aje guhiga igikobwa, ni Subashi. Subashi yimanukiye. Garafere yapfuye, abavandimwe benshi babipferiyemo. Si ibyo gusa, kiriya gikobwa cyane nicyo cyishe mugenzi, nicyo twabonye cyica Mira, chérie wa Subashi. Cyari cyambaye nk'abapolisi kazi bwo cyicaga Mira mu Buhinde, nicyo cya Kayira, cyitwa Kayira. Bavumbuye amazina yacyo. Uyu yari aho yakomanze, agikomanga kumbe afunguye amarembo umusaza n'umukecuru. Hari undi wako wakinguye bwa nyuma nawe, Umuhinde uri hakurya n'utuye inama mu Bwongereza. Current ஏமாட்டது. Urinde ukomanga ku muryango wanjye? Yes. Ni iki? Shaka iki? Kaira. Kayira tuyanura, Kayira ni cya gikobwa. 79 Crowns. Umuhanda wa magana kanuza aramubwira, ariko ni hakurya. Correct தான்பா. Yega adresse nizo, ariko umukobwa Kayira ntabwo muzi. Uri Umutamiri nawe? மாதிரியா தெரியுது. Ndi Umutamiri, wanatse nk'abandi bantu se, ndi Umutamiri nanjye. என்ன matter? Uraye n'ikibazo kise? இந்த address கொடுத்தாங்க. அதே மச்சி. Yaje adresse nawe. Kumbe hano umusaza ashana n'umukecuru bakomeza bamureba shaho, bafunze amarembo. கொஞ்சம் help பண்ணுங்களேன். Mfasha nshaka icyo gikobwa bakita cyitwa Kayira. தெரியாது. Uwo mukobwa simuzi. தேடின்னு வந்தானுங்க. Ariko ubaye umuntu wa kanuza hakuntu ushaka uwo mukobwa bita Kayira. இருக்கிற Abo bamushatse bwa mbere barapfuye. உன் ID ரெண்டே step. Aba ni bamushatse, uyu ni uwa gatanu. தமிழனுக்கு தமிழன் help பண்ண மாட்டீங்களா? None ntabwo wafashe Mutamiri mugenzi wawe muhure mu gihugu cy'amahanga? உனக்கு ஒரு cup coffee வாங்கி தரேன். Tugende ngugure icyo kunywa niba ari icyo kunywa ushaka, ariko nta bindi nagufasha. Numbaza naho kuryama, reka reka. Let me introduce. Mu Bwongereza. என் பேர் சுபாஷ். Yewe, nitwa Subashi. Indian ஆர்மில. Ndakuzi, uri koroneri w'Umuhinde, uri umusirikare kawe kataraboneka. உன் phone number 9. Watsinze ibya 2013. Yarara. Uri umusirikare we kataraboneka. சொந்த ஊர் பழனி, உங்க அப்பா தமிழ்நாடு. Papa wawe yari CM wo muri Tamil Nadu. Ibyo byose ubizi gute se? நோண்டி நொங்க எடுக்கிறதான் என் வேலையை. Ndi umuhanga, ndi umuhaka. Haka. Mbanza amakuru ku bantu batandukanye. Kumbe iki ni igihaka. என்ன பார்த்தா ஹேக்கர் மாதிரி தெரியலையா? Wana nasa nk'umuhaka se? Broker மாதிரி தெரியும். Yewe, ntabwo usa nk'umuhaka, urasa nka mayibobo. பண்றது கிடையாது. என் வீட்டுல வந்து calling. Bamugenga, niyo mpamvu ntajya mfasha Abatamiri bagenzi banjye, nuko Abatamiri bagenzi banjye biyemera, nicyo mbanjye. உன்னை பத்தி full detail collect பண்ணிட்டேன். இப்ப புரியுதா? Ndi umuhanga cyane, mbonye nk'aho umuntu yakoze Isiriye. nakifashisha za fingerprints nkamenya uwo ari we. என்னப்பா, ரெண்டு இட்லி. Telefone y'umuntu nayikura nkamenya ahantu aherereye. கண்டுபிடிக்கணும்னா Nkamenya nimero y'umuntu, mfashe nimero y'umuntu nkamenya abantu yavuganye nabo, navumbura abari bo. 6 மணிக்கு கிளம்புறியா? Ndetse namenya n'umuntu indege yateze izo arizo n'ingendo yakoze izo arizo ava mu gihugu kimwe ajya mu kindi. Umusore ni umuhaka, ni Umutamiri ute mu Bwongereza. எதிர் பிளாட்ல ஒரு வயசான தாத்தா பாட்டி இருக்காங்க. Bari abasa uriya musaza n'umukecuru se nabonye muturanye, bara ni bande? வீட்டு owner. Abana ni ba nyir'inzu, nibo dukodesha, ni Abongereza. அவங்க Nimero zabo za telefone calling bell kuki naziguha se? உனக்கு முன்னாடி கதவு திற. Atubwo nagukomangiraga nje kukubaza Kayila, bafunguye mbere yuko wowe ufungura umuryango wawe, bivuze ngo baba bari stand by mbere yuko waba uri stand by. Kandi koko bakinguye mbere yuko kino gikingura umuryango. அவங்க தான். எப்பா, வயசானதுங்க, நம்ம ஊரா இருந்தா serial ஏய். பாங்க, எந்த ஊரா இருக்கு ஏன்னா. Na nimero zabo nazo, ariko mbere na mbere ugomba kumpa amafaranga, ugomba kwishyura. அவங்க வீட்டு செவுத்துல பாரு. Fasha umpe nimero zabo banza, ndetse no ku muryango wabo nabonye bafite ikimenyetso kimeze nk'i tatouage y'uwo mukobwa Kayila afite ku ijosi. Umfashije naguhemba. கைராவை தேடி வந்தவங்க கொலையில ஏதோ ஒரு வகையில அவங்களும் சம்பந்தப்பட்ட. Kayila ni umwicanyikazi. என்ன பண்ணோம்? Ubanza bara uriya musaza n'uriya mukecuru b'Abongereza hari aho bahuriye na Kayila. Last half an ஹவர்ல போன அவுட் கோயிங் கால்ஸோட டீடைல்ஸ் வேலை ஈஸி தான். Fasha umenye nimero zabo, ubundi unamenyere ni bande baherutse kuvugana nabo, ubundi tayari nta kindi urahita umenyera. Ndaguha amafaranga umenyere n'ahantu Kayira aherereye. Amount ஜாஸ்தி ஆகும். Yewe, biraguca menshi ariko. துட்டு கொடுத்தா லேப்டாப் ஓபன் பண்றேன். Uramangahe ngo mfungure laptop yanjye? தரேன். Yewe, ndakwishyura, ntugire ikibazo. Wakatangira akazi haka. எப்பா மிலிட்டரி, கடைசி ஹாஃப் அன் ஹவர்ல ஒரே ஒரு அவுட் கோயிங் தான் போயிடுது. அந்த நம்பர் உங்களுக்கு. Yewe musirikare, umuntu wa nyuma uriya musaza n'uriya mukecuru uretse kuvugana nawe, nimero ndayifite hakuno, ndayikoherereje, nigwaye muri message ya telefone yawe. யாரோ என் அக்கௌண்ட்ல இருந்து 50,000 ரூபாய் பணம் எடுத்த மெசேஜ் தான் வந்திருக்கு. Bisa naho nimero ya nyuma ari 50,000 baje kuba bakakira. யாரும் இல்ல, நான் தான். நீயா? ஏன் உன் அக்கௌண்ட்ல இருந்து ஆக்ஷனுக்கு இங்க அர்ஜென்ட் பணம் எடுக்கணுமா என்ன? என் பீஸ். Awe tuza kanze ngufashe sha. அந்த பொண்ணு tugira nk'intwara ya Rijuna ka telefone. Yewe, nimero ya nyuma uriya musaza n'uriya mukecuru uretse guhamagara irampamagaye, banza ariya cya gikobwa uri gushaka Kayira. Hari nimero yahamagaye iki cya kananga cy'igihaka, itabe wumve pombe Kayira, kuko niwe uhamagaye cya kananga cyahaka. Umwicanyikazi ni mwiza shawe. போன பக்கத்துல இருக்கிறவங்க. Telefone y'uwo musore muri kumwe. யார்கிட்ட பேச மாட்டீங்களா? Wowe musore gicucu, muhereze telefone uwo musore wavuye mu Buhinde. Kayira yamenye ko umusore yaje kumwiga mu Bwongereza, niwe yashaka musore itabe hamimani musirikare. Hello Kaira. Yego Kayira. Family சாவுக்கு பழி வாங்க Urakaza neza muri London. வந்துட்டேன். Waje guha urupfu rw'iwanyu rw'abantu b'iwanyu nishe. எல்லாத்தையும் Abanyapolitike, abapolisi banyu n'abamaze. ஈஸியா கொலை பண்ண. Ndacica benshi cyane, uwo ndi bwahabwe amafaranga ngo nice ndamwica. None rero- Igikobwa ni icicanyikazi cya contract killer. Deepak Mehta. Gihabwa amafaranga kikica. உனக்கு துரோகம் பண்ண. Deepika Mehta rero ntabwo nakubwira, ntabwo namugambanira. Deepika n'umwe yagujije biliyoni 40. Sasa uno musore arakeka ko Deepika ari ushobora kuba ari inyuma y'ubwicanyi bwabaye mu Buhinde. Deepika umwe watse biliyoni 40 leta y'Ubuhinde, abifashijwemo na mukuru w'uyu musore Saravana. Saravana umwe wapfuye. ஆகும். You mean call tracking, idiot? Ndaza kukuvumbura gicucu, ateka watanga telefone yanjye ukayibona. பத்து Ntabwo phone yanjye wapfa kuyibona byoroshye. தெரு தெருவை சுத்தினாலும் London nayivukiyemo. முடியாது. London nayikuriyemo. Sim card தூக்கி போட்டுட்டேன். Impande zose za London ndazizi. இல்ல. Sawa mukobwa. 9444131157. Ahita amubwira nimero, iyo ni namba yanjye. அல்ல Trafalgar ஸ்கொயர்ல. Ndagutegereza, uhamagare niba kuko London warayivukiyemo, muhamagare tubonane. எந்த power? Kuko nyereka imbaraga ufite hano muri London. Ndasomye. Nawe ufite London yose, abasore bose bo muri London ari abasore bawe, ndaza kugufata. Sawa, turabireba. Umusore ariyaminiya nawe. என்னோட Muzi nka Fande Karinamu kitwa Yogiya. Yewe, ngaraza kwica buri wese turi kumwe mu ikipe uri kumfasha. Yewe, kiriya gikiya ku gikobwa kiraza kunyica we, kuko ndi mu ikipe yawe we. Ugomba kunshakira abantu b'umutekano wa mujinga we. யோசிச்சு நாளைக்கு சொல்றேன். அப்ப Ah, yewe, amafaranga yawe nzayaguha ku munsi w'ejo. Kubanza umfashe paka mfashe igikobwa, mfate igikobwa, ndaguha amafaranga. Yo, dore London, dore umujyi, dore umujyi wa London, dore umujyi, dore umujyi London City, dore umujyi abantu barajya bubaka imijyi. London, i Londres. Iki cyakomeje gufasha Subashi, cyagiye gihereza abasore kombe imipira itukura. Aya imipira ni imipira y'ubuntu. Buri Burayi hariyo abantu benshi bakubiswe kurenza no muri Afurika. Mwakire, mwakire imipira. சுபாஷ். Mwakire imipira. கொடுத்து காலி பண்ணிட்டேன். Subashi, imipira yose nayaha abantu bose. Abantu bakubiswe bo ku muhanda nabaha imipira, bose bambaye imipira itukura. புடுங்கினது இருக்கட்டும். Sawa, niyo mipira ibiri isigaye nayo yibaye wa mugenga we, wiyitse ngo utazayigurisha. எப்படி கண்டுபிடிச்சா? Mbwira iki ko mfite imipira ibiri natsimbye ntaratangara, hari icyayitsembye? இப்ப என்ன பண்ணிட்டா? Ayemwe, imipira y'ubuntu, imipira y'ubuntu. சொல்றேன். Yo, kumbe hari abaje kumbe ni muri London mu Buhinde. Bisa n'aho abagabo batumwe na Kayira baje bafate Subashi. We ngo yambaye agapira k'umutuku sha. Baje gufata Subashi bamwice, baze ngo yambaye agapira k'umutuku. Kumbe bambaye udupira tw'umutuku ni benshi sha muri London. Subashi yagiye aduha abantu abazungu bakubiswe bose, bagenda baha udupira. We, urambaza icyo wamuginga we? Yewe, bisa n'aho bambaye udupira tw'umutuku ari benshi mu mujyi wa London. Abaginga mwe, arahari aho hafi, namuturakinze, mumushake kandi mumwice. Kumbe cya gikobwa cya Kayira hari abandi cyayo udufaranga bagende bice Subashi. Wait, move it. We, mushakishe sha. No, bazenguruka impande impande, bashaka Subashi. Subashi, ewe Jackie, Jackie, kumbe ni kino cyahaka, ntabwo bamuturakinga, ndacyagerageza. Kumbe Jackie nawe arimo araturakinga telefone ya kiriya gikobwa, amenya hano giherereye. Jack. Yego, njye nitwa Jack, ndi umuhaka. அதனால எல்லாரும் Nitwa Jack, ndagufasha. உன்னை ஏன் மேல Ntugire ikibazo, ndaje nkubwira icyo gikobwa kiri, ubundi ugende mwibonanire. Umukobwa ari aho bacuranga, aracuranga ko bacuranga. Umukobwa atangira guturakinga telefone y'umusore nabo, na Jack ariko aturakinga telefone y'umukobwa. Baje kwica Subashi barahari, turi muri London. Subashi arateka ko mugenzi nabona umukobwa araza kuba amenya abishi. Mukuru we ni bande n'abaturikije muri Tameri? Asa n'abavumbura cyangwa kiswe action nakubwenge. Ababiri inyuma sinzi ni bande. Yewe, ari iburyo bwanyu nka metero 200. We iburyo sha, tayari arabajya iburyo nka metero 200. Kiswe action. சுபாஷ், இந்த ஏரியால Subash, ஆக்டிவா இருக்குது. அதுல முதல் hari abantu bane barimo baraza gusatira, bisa n'aribo barimo barakominikana na Kayira. Next. Sabu. எப்பா, ஒரு பொண்ணு மூணு பேர்கிட்ட பேசினுதுப்பா. அந்த Uwo mukobwa, uriya mukobwa ni umuhanga, arimo aravugana n'abagabo be icyarimwe we. Use ஆகும்பா. Ni umuhanga kabisa. Phone போடுங்க. Ariko ndaje nkubwire ahantu ari, ugende mwibonanire, ntugire ikibazo. Njyewe Jack ndagufasha Jack. என்ன பேசணும்னு அறிவில்ல. Wamugega, igira ubwishyura ubwenge kugira muginga. என் சைடு கொஞ்சம் யோசியா. Sawa, kangerageze Subash. பிரச்சனை எனக்கு ஒருத்தி கூட கிடைக்க மாட்டேன் பிரச்சனையா. Hanze ndagufasha, turamufata sha. Barimo muramusatira, bano barimo barasatira kiswe action. Just 70 meters. Imetero nka 70 murabo mugezeho. Hakuno no sha, baje bwaje. ஒரு சைடு இரு. எவனோ ரெண்டு பேர் சின்சியரா பேசினுக்கிறானுங்க. Yewe, hari babiri bagiye kukugeraho Subash, babiri bagiye kukugeraho. செருப்பால அடி. Umugenga ndaguhondagura, mfasha umbwire umukobwa anahereye. Sawa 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 sawa. Metero 40 mugiye kugera kuri Subash. அதுவும் Kuri buri ruhande barimo baraturakinga, kuri buri ruhande. ஆறு பேர் பேசுறாங்க, அஞ்சு பேர் இங்க இருக்காங்க. Bagiye kugurizamo hagati Subash. இருக்குது. Subash, bagiye kugurizamo hagati. கண்டுபிடி. இப்ப பார், 2 மினிட்ஸ்ல கண்டுபிடிக்கிறேன் பார். Sawa sawa sawa. Just 20 meters. Metero 20 muhamu mugezeho abasore, 20 meters. Araturakinga nawe we umukobwa avumbura anaherereye amasegonda 10 mwana. யோ, நீ கத்துனா நான் கேட்பேன், Google. Sawa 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 sawa. கண்டுபிடிச்சேன். Avumbura umukobwa aherereye sha Subash. இங்கிருந்து 200 metre. Metero 200 uvuye hano turi arabita muri Victoria Hall. Thanks, Jack. Urakoze Jack. Kumbe yari amugezeho. ஏய் சுபாஷ். Subash ugiye yesi, ngiye kumufata, agiye kwitwa muri Victoria Hall. Umuginga akataye telefone yanura. எங்க? Ari Meters. metero 3 muriho neza iburyo bwanyu. Kumbe tayari ngoriya sha, dore waje kwica mabuja. Kumbe telefone bayisigiye ikigoryi cya Jack. Twamubonye mabuja samu mwica. Kumbe umusore telefone ayisigiye cya Jack cya Kananga, ajya gufata igikobwa hakurya kuri Victoria Hall nahitwa gutya. இந்த நம்பரை hack பண்றேன். Iyo nimero wa muginga we. சாப்பியா தாண்டா. We ngende umu professionnel mu guhakinga, murandengana nakubise ikigoryi. Sawa, Kayira yanaze ngo Subashi yafashwe. Kumbe Subashi yaciye ruhinga nyuma vumba y'igikobwa giherereye. Subashi yaje, umukobwa ageze kurya cyabonye Subashi hejuru. Subashi yahageze. மூஞ்சி விட்டு எல்லாத்தையும் அடிங்க, நான் எனக்கு கல்யாணம் வரலன்னா. Barimo muramuhotera mwaginga basi njyewe. The wrong guy. Mwafashe umusore wa nyawe wa muginga, baginga we. Uwo wa nyawe ari hakuno, tuzemo hakuno mutabare tumurangize. Tayari we, twibeshye sha, twibeshye. டேய், ஒரு ஹேக்கரை ஜோக்கர் ஆகிட்டீங்களாடா. Subashi, sawa sha. சுபாஷ். Iyi niyo nyiturano sha. சபாஷ். Sawa sha, kuba nagufashe niyo nyiturano nyuma, niyo nyiturano maye sha. Pantara. Sawa, ntacyo, turangizanye. Abakobwa nabo bacuranga imiziki, ni imiziki y'abazungu, bafite ukuntu bacuranga imiziki bibishawe bimeze nk'ibyo atarasohoka. Subashi, Subashi yinjiye, yinjiranye igikombe. Abana bacuranga umuziki, bacuranga umuziki. Subashi niko yinjiye, iswe action, iswe action, action. Tayari igikobwa tayari, dore akavuyo tayari, igikobwa kiratangira icya Kayira. Subashi kugifata niko kumenya ukuri, aragifata cyangwa Subashi ariko Subashi hano nabo nta kindi cyabaye, babashe gutabara nyirabuja wabo, baje gutabara Kayira, nta polisi ba Kayira. Kayira aratangira, ni muri London, ni muri London mu Bwongereza. Gatorera gahene n'iminde tayari taka tayari. Subashi, Subashi aratangira kubona igikobwa, igikobwa. Subashi nawe yaje, igikobwa, abarinzi b'igikobwa, igikobwa imbere, Subashi hagati, abarinzi b'igikobwa inyuma. Yewe yewe yewe, Subashi, Subashi umusirikare, umusirikare ni agahinde kiswa action. Subashi yaje, Subashi yaje, Subashi yaje, umwana yaje katwe ni agahinde tayari kiswa action, bivuze igikorwa. Tayari tayari tayari, nyakubawa nyirifarashi senior deya tayari tayari tayari, igikorwa kigeze hano. Icyicanyi kiritaburiya. Mwitondere ibikobwa, mwitondere ibikobwa, mutazi umwana we ni mubi, n'umusirikare ni Colonel Subash. Colonel Subash kano, Colonel Subash. Igikobwa fata ibikote. Igikobwa ari muri London tayari. Subashi ivaze y'umutwe ku gikobwa. Subashi mwana, baba mwana ari depanto mwana tukubita purasa ku bigabo rimwe arazinga rimwe n'umusirikare ni Subashi. Koroneri atera rimwe, koroneri Subashi dore mwana arazinga umusirikare yagukiniye Yogiya, tumuzi nka Fande Karina mukitwa Yogiya. Yagarutse muri aka, tumuzi nka Fande Karina mukitwa Yogiya. Yagarutse muri aka akitwa Yogiya, arafande Karina nako mugashake mukarebe nakubwenge. Yaje muri aka ngaka bise action, bivuze igikorwa. Tayari Subashi umwana tayari ari muri London, Ubwongereza yayifata hakurino. Tayari abapagasi ba Kayira nabo baje. Action ni agahindi n'impinda kiswa action. Tayari umwana yebo ameze nk'inyawuku kiramanura hano bya bindi bizana n'ubukonje mu nyubako, niba ari byo klimatizeri. Yewe hati mukubise habuze gato. Yewe ifata hakurino. Tayari pagasi inyonjo za Kayira, kandi igikobwa gicaho Subashi 1 2 3. Yewe nagahinde kiswa action nakumwaka siriya nakubahwa ifarashi nimanukiye tayari. Ntabwo ncika tu, ntabwo ncika kabisa, ntabwo ncika tayari Subashi basi hasi ni mbali ya mbali. Yewe inyonjo nakubita shaho, inyonjo ya Kayira.